twebwe ntabwo dufite ikibazo kuri Luteri, ntabwo dufite ikibazo kuri John Wesley, ntabwo dufite ikibazo ku Babatista. Kuki tugira ikibazo ku Badiventiste? Kuki tugira ikibazo ku Bayehova? Kuki tugira ikibazo ku bita abamorimori? Kuki dufitanye ikibazo na Branham? Hari ibibazo bimwe na bimwe pasiteri yavuzeho numva binyuranye nuko mbizi cyangwa se nuko mbyizera ndetse nuko Bibiliya bivuga. Yaravuze ati abisirayeli bahawe isabato nk'umunsi w'ikiruhuko nkuko natwe turuhuka ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu, umunsi twahawe na Illuminati. Ibyo rero nabigizeho ikibazo kuko turaza kugaragaza ko ahari atari byo. Arongera atubwira ati umunsi wa mbere ariwo dimanche ni umunsi w'umwami wacu. Nibyo koko hari n'abantu benshi b'abakristo batazi ko umunsi wa mbere ari dimanche. Cyo ndakimushimira cyane ko yagishimangiye, ariko kuvuga ko ari umunsi w'umwami wacu ntabwo ariko Bibiliya bivuga. Maze aza gufata umwanzuro aravuga ati isabato ni y'Abadiventiste, ariko mu by'ukuri ntabwo isabato ari y'Abadiventiste, ahubwo isabato turaza kubivuga. Ageze ku Badiventiste rero ko noneho yabarimiyeho itaka, niko tuvuga mu Kinyarwanda. Aravuga ati Abadiventiste barya imigage bikabazanira indwara zo mu nda. Icyo ngicyo ubanza ari uko atabazi. Arongera ati Abadiventiste ntabwo bemera umwuka wera, ashyiraho no kushimangira ati barawurwanya. Icyo ni ikinyoma, yarababeshye ku mugaragaro. Yongeraho ati icyakora benshi bazagira umwuka nk'uriya uba mu byihebe byo muri Isilamu. Urumva ko pasiteri rwose numvise nshatse kuganira nawe kuko yavuze ibintu biremereye cyane kandi bihabanye n'ukuri. Ashoje hari agaragaza imirimo ya kamere, asoza twereka ibya nyuma, imbuto z'umwuka ziyobora zambata za Kristo. Ibi bintu adusomeye mu Bagalatiya urabihuza gute n'amategeko ndetse n'itegeko ry'isabato rya kane? Muri rero ako tukinjiramo nibwo tuzamenya neza amategeko yariyo ayo ntandukaniyeho n'uyu mwana mwene dadi n'umwana wanjye na mu rutanda mubyaye, nta kibazo gihari kumwita umwana. Nubwo rero nk'imyigishirize yaduse mu kinyejana cya 7 izanywe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nk'imyigishirize yadutse noneho nyuma y'ubugorozi ntabwo mu kinyejana cya 19. Abadiventiste bayoborwa n'umugore witwa Ellen White nawe urumva yinjiyemo, ariko ntabwo Abadiventiste bayoborwa n'umugore. Niba bavuze ati ndigenzira n'ukuri n'ubugingo. Rero iyo umuntu avuze ati umukuri akurikije yuko ukuri yigishwa n'idini rye cyangwa n'ishyirahamwe abarizwamo cyangwa n'ibyo yemera by'umuco w'iwabo, karuka ntiragahira n'ukuntu Satani yavangiye umurimo wa Kristo from the onset, kuva ibiri byose bitangira akabyinjiramo. Ubu ngubu ubugorozi ibyo bita no ku murimo w'Imana uko wagiye uko waguretswe na Satani, ni ikibazo giye kintera agahinda cyane. Nkumva yuko turimo nk'ubu nibaza n'uyu musore ntabwo twagira ngo utangire dukore igiterane tubwiriza ubutumwa bwiza, ko twatangira kuvuga tugufitana mu mashati ati sabato nanjye ntibuntu, ugasanga ahubwo abatureba bakagera twasaze. Bityo rero ubushize nakuye ko nagiye mu bagorozi n'irindi shami ry'aba ngaba bari bagiye kunyica bukeye, barambwira ngo sinzagaruke. Nuko bakubwiye baramusinzagaruke ngo beretswe basanga ngo ndi umuntu, kuko the spirit umwuka bafite ntabwo ari uwa Kristo. Umwuka ushobora kumbeshyera ukanyita ikintu, jewe mpita ngufata yuko ari uwa Satani. Yaba ari umufirimaso nabimenya no mu mutima wanjye kavuga ati ndatahuwe. Ariko nifuje yuko twaba turenze gata amadini nk'uko mubivuga, kuko usanga nyine amadini ni systeme ndetse abantu bakwiye kubyumva yuko bakwiye kwifata ku rufatiro rwa Bibiliya kuko ari ryo dini y'ukuri, nicyo gipimo cy'iyobokamana nyakuri. Idini ni umwuka, ni umwuka wayo utura kuri Satani agahambiriramwe abantu ku buntu bukeya cyane, wenda nk'amahame cyangwa se no kugoreka ibyanditse ubwabyo, interpretation yabyo ikaza ipfuye. Hari abapfa yuko badatwikiriye umutwe abagore mu gihe basenga, yego. Hari abapfa imyambarire, hari abazirura kwambara ubusa, bakavuga ati muri Kristo Imana ireba n'ubuntu. Abo ngabo urumva ko bumva ubwabo n'abantu abaprotestani bigisha bati nta kibazo tugenza uko dushaka. Yes. Aho rero that's a struggle and it's a spirit, it's not the Bible. Ntabwo ari Bibiliya. Sinaba aricyo bashaka kumbaza. Yego rwose ubuntu n'amategeko. Ubuntu n'amategeko mu by'ukuri sinzi impamvu ibyo bintu abantu babihuza. Ubundi ubuntu ni umwuka w'Imana, amategeko ni inyuguti uko zari ziharatuwe ku mabuye. Azatujyana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turiri, zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Abrahamu, tuzahora turirimba ushimwe Mwami. Reka twongere tubasuhuze bene data mwese, inshuti bakundwa muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi. Amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi tunejejwe cyane nuko Imana ngiye kutwemera kugaruka imbere ya Iron TV
ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Hanyuma rero kandi turasaba umugisha buri wese umwanya we afata yumva ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV. Imana ibaha umugisha mwinshi. Ntago twakwerwa turondora ibihugu mutuyemo, abadukurikira, abatwandikira, abatanga comment ku biganiro bitandukanye, ababaza ibibazo kuri paseri ndetse n'ibindi byinshi. Gusa mutugaragariza urukundo mudukunda n'uburyo mukurikira ibi biganiro. Uyu munsi rero ngira ngo murabona ntabwo noneho tuje twenyine na Pastor Musisi. Murabona ko hari undi muntu bari kumwe w'inzobe cyane. Hanyuma nago nge navuga ngo vuga amazina ye, aratwibwira hanyuma atubwire amazina ye tunyuze twuje mu kiganiro. Ariko mbere ya byose reka tubanze twakire Pastor Musisi nkuko bisanzwe kugira ngo abasuhuze. Namara kubasuhuza twakire uyu mutumirwa wacu kugira ngo nawe abibwira. Pastor, muhawe ikaze n'ubundi mukomeze iwanyu. Murakoze cyane. Ndabasuhuje mwebwe aba Iron TV mwese, no kubwo umugambi wanyu kugira ngo Kristo yamamare, kuko niyo ntego yacu twese abahamagaye nk'uko Imana yabishatse. Hanyuma rero nkaba muriho umwanya wo gusuhuza n'abandi bose, cyane cyane abo Imana yabyaye muri Kristo Yesu, mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari, bumva ururimi tuvugira muri Kinyarwanda, ku mugabane wacu wa Afurika no ku migabane yose y'isi yose. Nanejejwe nuko dufite abantu bari hirya no hino. Ejo nahamagawe n'umuntu wo muri Korea y'Epfo. Byumvikane ko abantu bacu bari bagenda hirya no hino ku isi. Nanone kandi muriho no gusuhuza abavandimwe dusangiye ururimi, Abarundi, Abanyamurenge n'andi moko bashabikiyeho muri Kivu y'Epfo. Hanyuma rero tukareba n'Abanyarwandafone bacu muri Kivu y'Amajyaruguru. Mwese turabakunda, abafumbira, abahoro n'abavandimwe muri Uganda, abahana bahangaza muri Tanzania, mwese turabashibiye. Hari umukobwa w'umuhakazi w'inshuti yanjye wa muri Australia, nawe ndamushuhuje ku buryo bw'umwihariko. Nigire ko rero niwe udukurikira muri ubwo bwoko bw'abaha. Umaze kuvugana nawe, abandi nabo barahari benshi. So rero Imana ibahe umugisha kandi bagire neza. Turishimiye, twiteguye yuko byo tugiye gusangira biza kuba byiza. Murakoze. Basa Imana umugisha. Reka twakire umutumirwa wacu kugira ngo yivuge amazina ye, hanyuma niturangiza tuvuge iyi topic tugiye kuganiraho. Murakoze cyane. Nitwa Habyarimana Eric, ndi umukristo wabatijwe mu mazi menshi. Mu buryo bw'umwihariko mbarizwa mu itorero ry'Abadivenisi umunsi wa 7. Nkurikira rero iyi channel yanyu Iron TV kandi nkakunda ibiganiro byayo. Mu buryo bw'umwihariko Muzehe Musisi nakurikiye ibyigisho bye, numva hari bimwe nshatse ko tugira icyo tubiganiraho kugira ngo turusheho gusobanukirwa, ababyumva bibaza ibibazo kuri byo. Nasanze umurongo wa Iron TV ubyemera ko abantu bashobora kugira icyo bakritika ku byavuzwe kugira ngo turusheho kunguka, abantu bave mu rujijo no mugambi. Kandi ndabashimiye yuko mwanyakiriye. Murakoze. Eric, Imana igumisha cyane. Reka Pastor dufashe twinjire mu kiganiro. Mbere yuko tukinjiramo abanze adusengere kugira ngo Imana ikiyobore. Murakoze. Duhuje umutima reka twinyinjwa Uwiteka Imana. Uhoraho Mana yacu, Mana y'icyubahiro, Mana ikora ibikomeye, Mana yaduhishuriye ubwiru buhanitse bw'igihe cy'imperuka bwahishwe kera, bukaba nanone bwarahishuriwe twebwe iminsi ya nyuma, uhereye ku kuza k'Umukiza, kugira ngo ubwenge bw'Imana nyabwo aribwo buba muri twe. Bimbaje izina ryawe rikomeye. Tugushimiye umunsi w'uko twongereye, tugushimiye ikiganiro none tugiye kwinjiramo, ikiganiro twibwira yuko ari ikivugabutumwa nkemurampaka, kugira ngo umwami wanjye ubane natwe kandi tuyobore. Tuyoboze ubwenge bwawe n'umwuka wera, kugira ngo tuvuga n'ibyo tubwira n'ibyo dushyira ahagaragara bifashe abantu benshi bagotewe mu mwijima mu buryo bunyuranye, nk'uko umwanzi agenda akora. Nuko rero tubabare tugire neza kandi ubane natwe, ubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
ya hanyuma twinjire mu kiganiro. Ngira ngo abadukurikiye mwamaze kumva ko Eric ari uwo mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Hanyuma navuga ngo ikiganiro tugiye gukora ni nka debate cyangwa kugira ibintu bimwe na bimwe wenda umwe agaragaza niba ari ukuri cyangwa atari ukuri. Turagusaba rero kubana natwe kudukurikira dutangiye kugeza turangije, kugira ngo nawe ugire comment utanga aho ngaho. Murumva ko noneho ibintu bitangiye kujya mu buryo bwo twatangiye kugenda duhuza abantu mu madini atandukanye. Abadive murumva ko bahageze. Rero turishimye cyane kubera ko noneho Pastor yajyaga agira icyo bavugaho twarabuza baza, none Eric yahageze. Eric, tuguhaye ikaze rero, gubwa neza. Yego, murakoze cyane. Hanyuma tugiye kuganira ku bintu bitatu nk'uko mwari mwatubwiye, mwabidusabye. Mwari mwatubwiye ko ari ibintu bitatu tuzaganiraho: ubuntu, isabato ndetse n'amategeko. Nibyo bintu bitatu tugiye kuganiraho uyu munsi. Mu kwinjira rero ndibwira ko hari ikintu wasobanura, ese isabato n'amategeko bitandukaniye hehe? Ya, mbere yuko ninjira yenda mu kiganiro nuko mbyumva hari ibibazo bimwe na bimwe pasiteri yavuzeho numva binyuranye nuko mbizi cyangwa se nuko mbyizera ndetse nuko bibiri bivuga. Cyane cyane amategeko, iyo tuvuga amategeko kenshi usanga ikibazo cy'isabato kigaruka kenshi, kuko mu bakristo benshi harimo ukutumvikana kuri iyo ngingo. Hari ibyo yabivuzeho rero, yaravuze ati abisirayeli bahawe isabato nk'umunsi w'ikiruhuko, nk'uko natwe turuhuka ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu, umunsi twahawe na Illuminati. Ibyo rero nabigizeho ikibazo kuko turaza kugaragaza ko ahari atari byo. Arongera atubwira ati umunsi wa mbere ariwo dimanche ni umunsi w'umwami wacu. Nibyo koko hari n'abantu benshi b'abakristo batazi ko umunsi wa mbere ari dimanche, cyo ndakimushimira cyane ko yagishimangiye. Ariko kuvuga ko ari umunsi w'umwami wacu ntabwo ariko bibiri bivuga, byaba ari amarangamutima y'abantu. Ikindi, umunsi wa mbere wakomeye mubera ba mbere, acyakora yongeramo agakuruza avuga ati ntabwo wari umunsi w'ikiruhuko. Cyo ndacyaraza hari kudusobanurira byimbise uburyo ki waje gukomera mubera ba mbere. Ikindi, yatubwiye ko muri 335 ku bwa Constantino, inyamaswa ariyo Roma niko ayisobanura, yashyizeho ikiruhuko dimanche. Naramushimiye cyane kuri aka kantu kuko gahuje n'amakuru. Ubwo rero kugahuza n'icyabanje cy'uko umunsi wa mbere wakomeye mu bera ba mbere, akongera avuga ko muri 335 Constantine umwami w'Abaroma ari we washyizeho icyo kiruhuko, bisa nkaho bikontraduizanya. Araza kudufasha maze aza gufata umwanzuro, aravuga ati isabato ni y'Abadiventiste. Ariko mu by'ukuri ntabwo isabato ari y'Abadiventiste, ahubwo isabato ni y'Imana. Turaza kubivugaho. Ageze ku Badiventiste rero ko noneho yabarimiyeho itaka, niko tuvuga mu Kinyarwanda. Aravuga ati Abadiventiste barya imigage bikabazanira indwara zo mu nda. Icyo ngicyo ubanza ari uko atabazi, ntabwo ariko bimeze. Abadiventiste ni bamwe mu bantu bazi kurya neza, bazi kwita ku by'ubuzima. Abadiventiste bizirika ku mategeko maze bakitwaza ubuntu ngo babone uko bicaye amategeko. Umva ko harimo ikibazo cyo guhuza amategeko n'ubuntu, turaza kubivugaho. Arongera ati ese kuki wafashwa sambana batamutera amabuye nk'igihamya cy'uko nabo badakomeza amategeko? Ubwo turaza kureba icyo umuntu yabisubizaho kuko ni ikibazo yabajije. Ndumva iki cyo ndi bugisubize nk'umudiventiste umunsi wa karindwi. Arongera ati Abadiventiste ntabwo bemera umwuka wera, ashyiraho no kushimangira ati barawurwanya. Icyo ni ikinyoma, yarababeshyeye ku mugaragaro. Ariko yongeraho ati icyakora benshi bazagira umwuka nk'uriya uba mu byihebe byo muri Isilamu. Urumva ko pasiteri rwose numvise nshatse kuganira nawe kuko yavuze ibintu biremereye cyane kandi bihabanye n'ukuri twebwe abari mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi tuzi. Si ibyo gusa, yaravuze ati Abadiventiste n'ishami rya Kiliziya Gatolika mu ibanga barakorana cyane. Nuko yabivuze, ndi kuvuga amagambo ya pasiteri ntabwo ari ayanjye. Ibyo rero nabyo urumva ko ntabihabanye n'ukuri, kuko Abadiventiste nakwibwira ko ari ryo torero ry'abaporo. Ubundi abaporotesitanti bivuga abahakanyi bahakana inyigisho z'i Roma. Tugiye kureba inyigisho z'i Roma yigisha,
abadiventiste nabo bazihakana mu buryo bweruye kurusha abandi, kuko tubona yuko ubuprotestani bwagiye bucogora uko imyaka yagiye ihita, kandi yagiye abitubwira gukora kw'amasosiyete akorera mu ibanga yasenye ubuprotestani. Nakwibwira ko abadiventiste aribo baba basigara abaprotestani nyaho. Ubwo rero uburyo baba bakorana na Roma ntabwo pasiteri tubyumvikana. Arongera ati abadiventiste ntibafite Yesu Kristo, ntaho bahuriye nawe. Oya, Yesu Kristo niwe mwami wacu n'umukiza. Maze aravuga ati abakristo noneho akangaka ko rwose banza nawe ryaramuyobye ku byo yavuze. Abakristo ni miliyari 2, abadiventiste ntibageze no kuri miliyoni 20. Ubwo se bafite influence iki? Kwibaza icyo kibazo byakumvikana ko ahari gukurikira Yesu bisaba igihiriri. Ayo pasiteri yibagiwe yuko ijambo ry'Imana tuvuga ko ino nzira ari inzira ifunganye, risabanyuramo ari bakeya, ku buryo kurebera ubwinshi mu bakurikiye ibintu atari cyo twarebaho. Abadiventiste bayoborwa n'umugore witwa Ellen White. Ellen White nawe urumva yinjiyemo, ariko ntabwo abadiventiste bayoborwa n'umugore. Ndashaka kuvuga ko abadiventiste bayoborwa na Yesu Kristo, niwe mutwe w'itorero. Turaza kubivugarukaho. Ellen White wamaze yamuvuzeho byinshi, nawe ati yari demonic. Iyo ni statement ikomeye cyane, ko yakoranaga n'abadayimoni, ntabwo yari afite ijambo ry'ukuri. Oya, ntabwo ariko biri. Nawe yiti ari muri kategori y'abantu z'ibinyoma, ntabwo ariko biri. Nawe yavuze ko Yesu azaza mu 1845. Pasiteri yaramubeshye, ntabwo yabivuze. Noneho ngo bitabaye yisobanura yuko marayika wamubwiye yavuze mu rurimi rw'urunyakanani. Ayo makuru rwose ndashaka ko pasiteri aza kumpa reference yabivanyemo mu bitabo by'amateka. Ikindi yavuze ati ibitabo bya Ellen White bikwiriye gukurwa muri system y'iyobokamana. Ahari nuko nyine atabyumva, ariko ntabwo ariko njye byemera. Igihe yavugaga kuri Ellen White nk'umugore, yaravuze ati gender equality ntabwo yaturutse ku Mana, ahubwo yaturutse ku bantu. Ibyo nanjye ndemeranya nawe ko rimwe na rimwe amategeko y'abantu anyuranya n'amategeko y'Imana, ariko bitavuze yuko abagore badafite uruhare mu ijambo ry'Imana mu kwamamaza ubutumwa bwiza. Ko tubona abagore benshi babaye intwari, haba mu gihe cy'isezerano rya kera tubona ba Debora, mu gihe cy'isezerano rishya tubona ba Mariya nibo babanje kubwiriza ko Yesu Kristo yazutse. Ubwo rero twaba twibeshye twibwiye yuko nta ruhare bafite mu ijambo ry'Imana, twihuje na gender equality nka concept ya politike kuruta uko ari yo kamana. Nibyo ngibyo nshaka ko tuza gutindaho kugira ngo tuze kuganira, nicyo cyatumye nifuza kuboneka hano hantu. Turaza kugira byinshi tubivugaho. Eric, ndabona mu ngingo 3 tugiye kuganiraho, twavuze ko tuganira ku mategeko, ubuntu ndetse n'isabato. Ariko ndabona waragiye witegura utundi tugingo twinshi. Utwo tugingo wateguye nitungaye? Ngiye nabanje kugaragaza ibibazo nibajije, ariko nkuko mwabyumvise nabibonye mu kibazo cy'amategeko n'ubuntu. Ngira ngo umunyamakuru asoma ikibazo bari bamubajije kijyanye, babaza pasiteri batese icyumweru cyatangiye kurukwa ryari. Umunyamakuru wa Yaron TV niwe wabanje kubaza ati uwo muntu ni umudivi. Bivuze ko abadive nibo babasha kugira icyo bavuga ku isabato, nibo babasha kugira icyo bavuga ku mategeko, basa nkaho biziritse kuri ayo mategeko. Ndavuga rero reka nze tuganire ku kintu kijyanye n'amategeko n'ubuntu. Ese amategeko n'ubuntu bihurira he? Abakomeza amategeko bahuza bate n'ubuntu? Kubera yuko bisa nkaho kandi si n'ikibazo cy'abadiventiste cyangwa se kivutse uyu munsi, ni ikibazo cyahoze uhereye mbere na mbere, uhereye kuri Abeli ukageza uyu munsi. Ikibazo cy'ubuntu n'amategeko cyakomeje kuba ikibazo. Ijambo ry'Imana ribihamya neza, pasiteri yakunze kubisubiramo, twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ayo ni amagambo y'urufatiro rw'abaprotestani, Abaefesi igice cya 2:8. Twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntabwo byavuye ku mirimo ngo hatagira umuntu ubyirata. Maze Yesu Kristo yabivuze muri Luka, ndumva ari igice cya 10 umurongo wa igice cya 10, ndaza kuhareba neza. Aravuga ati nuko nimumara gukora iby'amategeko asaba,
mujye mwanzura muti turabagaragu b'imburamumaro kubera yuko amategeko ntabwo abasha gukiza umuntu. Twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Yesu Kristo yatanze igisubizo cy'ikibazo cyari cyavutse. Umuntu yari yatandukanye n'Imana. Yesu Kristo niwe waje yongera kunga umuntu n'Imana. Niwe ncungu yacu. Apfa urupfu twagombaga gupfa kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Iryo somo riri mu Baroma igice cya 3:23 naryo rirazwi. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Urupfu ni ibihembo by'abagomeye amategeko. Kugomera itegeko nicyo cyaha. Ndumva icyo ngicyo aricyo tubasha kucyumvikanaho. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana rero ntabwo n'ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ntabwo buboneka kubera yuko twabukoreye, ahubwo ni gift, n'ubuntu twahawe muri Kristo Yesu. Impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Ahari mereye muri gwitangiriro tangira igice cya ugiye kwinjira cyane ikintu turashaka kugira ngo, kuko ibibazo wanditse urumva ni confusion wagiye ugira mu kiganiro watanze. Ikiganiro title yacyo yitwa nguki? Title y'ikiganiro kereka nongeye kureba, ariko ndumva harimwe ko impaka zikemutse ku kibazo cy'isabato ndetse n'icyumweru, ndetse ese inyamaswa ni iki. Ndumva ari icyo kiganiro kimaze nk'amezi 2 cyangwa 3 kuri Iron TV. Kugira ngo twihute rero, kugira ngo pastor bitamujija, nuko ufata utwo tuntu wanditse ibyo bibazo wowe wagiye ugira, none ukajya usoma kimwe, wamara kugisoma mukakiganiraho, ukafata ikindi ukagisoma mukakiganiraho. Nibyo byiza. Okay, murakoze cyane. Reka ntacyo tukurikiza uwo murongo. Reka negwera ku cyambere, ahubwo mpere ku cyo mbona cyaza kudufasha no kwinjira mu bindi. Bivuga bati abadiventiste bazirika ku mategeko maze bakitwaza ubuntu ngo babone uko bayica. Ese amategeko ahurira he n'ubuntu? Ese ubuntu bwemerera umuntu kwica amategeko? Pastor niwe ugiye gusubiza icyo kibazo. Sinzi n'abariye ufite ijambo. Wowe ijambo warifashe. Murakoze. Jewe nshimishijwe no kuba tugiye kuganira n'uyu mwana. N'umwana kuri giye ko ndamuruta. Ariko ni umunyedini kandi afite ubumenyi bw'idini rye. Ariko ubwo bumenyi kuko ndumushashimangira ngo ukuri. Ubundi ukuri ni ikintu gikomeye cyane. Ubundi ukuri ni Kristo Yesu. Niba bavuze ati ndigenzira n'ukuri n'ubugingo. Rero iyo umuntu avuze ati umukuri akurikije yuko ukuri yigishwa n'idini rye cyangwa n'ishyirahamwe abarizwamo cyangwa n'ibyo yemera by'umuco w'iwabo, ntabwo ushobora kuvuga yuko ibyo bintu ari ukuri. Ahubwo ukuri tureba niba ari Kristo, kuko niwe twe twemera nkaho ari ukuri wenyine dukurikije ukuri kw'Imana. Ndamushimiye rero, narizi ngo tugiye kujya mu bindi, ndabona yuko tugiye no kujya ahubwo gusubiza ibibazo by'ikiganiro cyatambutse. Nabyo ni byiza, ntacyo nabwo twabyishimiye. Ntabwo nigeze nategura nk'uko yateguye, ariko ntacyo ikintu cyose mba gifiteho idea turakiganira. Ariko reka banze vuga akantu kantera agahinda. Akantu kantera agahinda ni ukuntu Satani yavangiye umurimo wa Kristo from the onset, kuva ibiri byose bitangira akabyijiramo. Ubu ngubu ubugorozi, ibyo bita no ku murimo w'Imana uko wagiye uko waguretswe na Satani mu kinyejana cya 4, hanyuma hakavuka noneho ubugorozi mu mbaraga zikomeye kugira ngo bisubire ku kuri, hagati aho hakongera hakivangamo noneho ibindi, noneho ugasanga impaka ubuziri mu bagorozi ubwabo. Kuko niba abagorozi abita ngo baragorora ibyo Kiliziya Gatolika cyangwa tuvuga ibyo Satani yaguretse, kuko niwe wabikoze, nta nubwo wenda Kiliziya ubwayo buriya. Kuki noneho Satani ibyo yaguretse yongeye akatugabaho igitero, twega bari ku struggle yo kubasubirira, none tukaba bituraniye kandi none ibindi bintu byarangiye. Ni ikibazo giye kintera agahinda cyane, nkumva yuko turimo nk'ubu nibaze n'uyu musore ntabwo twagera ngo tagire dukora igiterane tubwiza ubutumwa bwiza. Ko twatangira kuvuga tufatana mu mashati ati sabato nanjye ntibuntu, ugasanga ahubwo abatureba bakagenda twasaze. Bityo rero nkaba nibaza ko igihe kigeze kugira ngo abantu si bose amadini yazasigara, kuko amadini ubundi azasigara kandi nta kuntu yagira, ahubwo ab'Imana yahamagaye bave muri uwo mwanda bajye kwabo bakore igikwiriye. Icyo gikwiriye ni ikihe? Ni ukwamamaza Kristo wabambwe, kugira ngo abantu bamwakire bahabwe umwuka we. Tuzi yuko abo kwa Koroneliyo
bahawe umwuka ari abanyamahanga kuko gusa bizeye Yesu Kristo bahabwa umwuka w'Imana, byumvikanye yuko Imana yabemeye. Ariko niyo tusubiye mu bintu by'akajagari usanga tutumurongo rwose, tukajya mu bintu academic cyane biri philosophical, tukatangira kudiscussinga ibintu tukajya n'ugasanga ntacyo tugezeho. None wa mwuka w'Imana akimuka ntashobora gukorana natwe turi muri ako kajagari kameze gatyo. Nkaba rero mbabazwa n'ibiriho. Ubushize nakuye ko nagiye mu bagorozi n'irindi shami ry'aba ngaba bari bagiye kunyica bukeye, barambwira ngo sinzagaruke. nuko bakubwiye baramusinzagaruke ngo beretswe basanga ngo ndi umuntu w'umufirimaso. Ibintu so urumva rwa rukundo Yesu yaduhaye rurimo ruricwa na Satani. Abantu bakatangira gucirana imanza no kwitirana abantu, kwitiranya umuntu. Why? Kuko the spirit, umwuka bafite ntabwo ari uwa Kristo. Umwuka ushobora kumbeshyera ukanyita ikintu, jewe mpita ngufata yuko ari uwa Satani. Yaba ari umufirimaso nabimenya no mu mutima wanjye kavuga ati ndatahuwe, ariko nubwo ntari we kandi umuntu akabinyitirira birantangaza. You know? So ariko rero I know the problem. Abantu nk'abo ngabo ntibashobora kugira icyo bagira bate, icyo bagezaho community ijya mu ijuru. So rero icyo nicyo nshaka kubanza kuvuga nsasira ibyo tugiye kuvuga kugira ngo ku kibazo cy'uyu mwana. Ubundi ibibazo byose dufite byafite ibinyibi byose bifite ntabwo byakabaye ngombwa. Impamvu biba ngombwa ni division yazanywe no kugoreka cyangwa no kurwanya gahunda y'ubugorozi yatangiye mu itangira ry'ikinyejana cya 16. Nkaba rero nibwira ko icyo twakora ni ukureba ukuntu twakemura bino bibazo. Sinzi naba byashoboka yuko twajya ku rufatiro rwiza rw'Imana, ariko Imana yahamagaye n'ubundi bazamenya iyo inkuru y'ukuri bayikurikize. Hanyuma rero ubwo wenda katujye kuri icyo kibazo cyawe bwite. Yego, urabajije uti ese ubuntu n'amategeko. Oya, soma kariya kantu iriya nomero yawe na kangahe? Mbo cya kibazo nari navuze amagambo mwavuze muvuga muti Abadiventisi bizirika ku mategeko maze bakitwaza ubuntu ngo babone uko bayica. Ariko nifuje yuko twaba turenze gata amadini nk'uko mubivuga, kuko usanga nyine amadini ni systeme, ndetse nta abantu bakwiye kubyumva yuko bakwiye kwifata ku rufatiro rwa Bibiliya kuko ari ryo dini y'ukuri. Nicyo gipimo cy'iyobokamana nyakuri. Ubwo rero tukibaza ngo mbese koko ubuntu buduhamagarira kwica amategeko, ubuntu n'amategeko twabihuza dute? Kariya kabazo kawe yabanje kubaho noneho ubuntu bukurikiraho. Ntabwo hari akabazo wari uvuze, ntabwo byadukundira ko tujya kuri Bibiliya. Turamutse turi kuri Bibiliya ntabwo tukaba dufite izi sects zitirwa Kristo nyinshi cyane, kuko nta Bibiliya ntabwo dushobora kujya, ahubwo umenye yuko idini ari spirit. Idini ni umwuka wayo utura kuri Satani agahambiriramwe abantu ku buntu bukeya cyane, wenda nk'amahame cyangwa se no kugoreka ibyanditse ubwabyo, interpretation yabyo ikaza ipfuye. Urugero, mu Gipantekote cyo mbarizwamo ubu dufite sects tutashobora kuba wamenya umubare wazo. Why? Hari abapfa yuko badatwikiriye umutwe abagore mu gihe basenga. Yego. Hari abapfa imyambarire, hari abazirura kwambara ubusa. Bakavuga ati muri Kristo Imana ireba ni ubuntu. Abo ngabo urumva ko bumva ubwabo n'abantu abaprotestani bigisha bati nta kibazo tugenza uko dushaka. Yes. Aho rero that's a struggle and it's a spirit. It's not the Bible. Ntabwo ari Bibiliya. Bibiliya ni ijambo ryanditse. Noneho kurisobanura bisaba umwuka. Umwuka w'Imana ugomba kwisuko ni we yanditse. Yego. Igihe rero umuntu atangiye kureba Bibiliya muri context y'umwuka w'idini rye, ni ikibazo kizira kikaba gikomeye cyane. Kandi iyo context areberamo Bibiliya y'idini rye we niyo yita ukuri. Niyo mpamvu Protestantism is failing. Ubuporoso burimo buratakaza umurongo. Noneho rero ngarutse kuri kiriya kibazo cyawe, sinaba aricyo bashaka kumbaza. Yego rwose, ubuntu n'amategeko. Ubuntu n'amategeko mu by'ukuri sinzi impamvu ibyo bintu abantu babihuza. Ubundi ubuntu ni umwuka w'Imana, amategeko ni inyuguti uko zari ziharatuwe ku mabuye. Izo nyuguti ziharaturwa ku mabuye
ntabwo ziharatuyeho, zaharatuwe n'Imana, nazo ni amategeko, nayo ni ay'umwuka. Amategeko n'aba ari ay'umwuka, ariko umwuka wayaduhaye niwe utwereka ko isezerano ryayo ryari rifite impamvu kandi ryagombaga kugira aho rigarukira. Nyir'ubwite ari we mwuka wazanye amategeko, ari nawe wazanye n'ubuntu, aradusobanurira akatwereka ko amategeko afite itangira akagira n'iherezo. Sivuga amategeko ngo azavaho, kuko ako ngako umuntu abadive bene wanyu batangiye kubaza ngo aha ubanditse Matayo 5:17 hamunutse suggesting amategeko yavuyeho aho, kuko se yavaho kandi afite umumaro wo kutwigisha icyaha icyo ari cyo, ntabwo ashobora kuvaho muri ubwo buryo. Ariko noneho turi kuri level yitwa agakiza. Agakiza kazanwa n'isezerano ry'umwuka, kandi Bibiliya irimo amasezerano abiri yinonosoye. Isezerano ry'amategeko rinonosoye, kandi ntabwo ushobora gufata amategeko, isezerano ry'amategeko ngo rivange n'isezerano ry'iki ry'umwuka. Isezerano ry'umwuka riri ukwaryo, n'isezerano ry'amategeko riri ukwaryo. Cyakora abashaka kubihuza, njyewe nababwira yuko bihurira ku kantu ibintu bibiri gusa. Isezerano ry'amategeko rifite ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere, kutubera abarikurikiye, abarigendeyemo, barihawe, batubereye akabarori. Icya kabiri, isezerano ry'amategeko ritwigisha icyaha icyo ari cyo. That is very important. Ntabwo waba utazi icyaha icyo ari cyo ngo ukiranukire Imana. Cyakora rero n'isezerano rya kabiri ari ryo ry'umwuka, hari icyo ritwereka, ritugira agatoki kamere yacu, rikatwereka yuko ku bwa kamere twebwe ririya sezerano rya mbere ntabwo ryatuzanira agakiza, nubwo ari ryiza kuko ritwereka icyaha, rikatwereka n'umuco na karicya, kamere y'Imana. Niba Imana yarabwiye Abisirayeli mu Kuva cyangwa se mu Balewi, ikatwereka amategeko tujya tubona mu gice cya 18 n'ibihano byacyo byabyo byo muri 20 mu Balewi, ari byo byatumye abikanani barimbuka. Imana ikatwereka yuko ibyanga urunuka. Aho ngaho yabivuze iki? Biba bivuze ko Imana yatweretse ibyo yanga cyangwa umuco ishaka yuko dukurikiza. Ariko baho mvugira, isi irakora ibyo abanyakanani bakoraga, ndetse ku mbaraga zikomeye. Ibi by'ubutinganyi, ibyo bita bestiality mu Cyongereza, abantu kuryamana n'imbwa n'amatungo, nibyo bigezweho. Ndetse kugeza naho ngo abantu bagiye gukora ibindi abanyakanani batakoze, byo kuryamana n'ibipupe, umuntu kwiremera igipupe kikamubera umugore. It's very shameful. Kubera izo mpamvu rero ni hahandi hacu turasubira hahandi havuga ngo tugomba gukizwa n'umwuka wera w'Imana. Katureba Abagalatiya igice cyaho cya mbere umurongo wa 6 kugera ku murongo wa 10. Ana magambo agira ati: ndatangazwa nuko mwimuye vuba mutyo mukareka wabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa. Ahangaha Paulo yandikiraga Abagalatiya bari bamaze kuvangirwa, basubiye mu isezerano rya kera. Ntabwo bari baguye, ntabwo bari bagize bate, ariko bari bijijwemo imyuka yindi yo gukebwa n'imihango no kuziririza ibyo kurya no kuziririza imihango, ndetse basubiye mu isezerano rya kera ko ryakabaye. Nkuko harimo na bamwe muri bene wacu b'Abakristo muri iki gihe bashaka kubifata. None mu wa 7 bakavuga ngo nyamara si ubundi butumwa, ahubwo ni ikindi. Ni ukuvuga ngo iyo abantu bavuye kuri Kristo nkuko twamwigishijwe, kandi nkuko yabaye presented by the gospel of Paul, nkuko Paul yamusobanuye n'izindi ntumwa ko ntabwo atandukana nazo, biba bivuze ngo tuba tugiye ku kindi. Vuye tuvuye ko ni gute dusora gupima umuntu watandukanye n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo? Ni gute tupimira kuri principle ivuga ngo itorero rya Kristo ryubatse ku ntumwa n'abahanuzi, kandi noneho Kristo niwe buye rikomeza imfuruka. Iyo principle tuyifashe rero
bidufasha kugenzura imyigishirize yaje hanyuma. Imyigishirize yaje hanyuma ikazana imbaraga zikomeye zahinduye abantu benshi ku isi. Imyigishirize yaje nyuma mu kinyejana cya 4 y'ubupagani bwije mu itorero rya Kristo uhereye ubwo rikava ku rufatiro nyarwo. Nk'imyigishirize yaduse mu kinyejana cya 7 izanywe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nk'imyigishirize yadutse noneho nyuma y'ubugorozi mu kinyejana cya kangahe? Mu kinyejana cya 19. Twebwe ntabwo dufite ikibazo kuri Luteri, ntabwo dufite ikibazo kuri Calvin, tumufiteho akabazo ariko si ikibazo gikomeye, ni uburyo batashoboye guhuza gusa, ariko ikintu ni kimwe. Ntabwo dufite ikibazo kuri John Wesley, ntabwo dufite ikibazo ku Babatista. Kuki tugira ikibazo ku Badivantiste? Kuki tugira ikibazo ku Bayehova? Kuki tugira ikibazo kubita abamorimori? Noneho mu Kipantekote kuki dufitanye ikibazo na Branham? Yes, ni aha niho tugomba kwisobanura neza. Iki ni ikintu dukora conference, umwana yakoze neza kuza kuri conference y'abagorozi, ariko twita tukareba aho ibintu bipfira. Kuki abo ngabo giye mbibasira kuko abo batatu ba mbere, Elena White, Joseph Smith, Charles Taze Russell, abo ngabo barwanyije cyangwa barogoye gahunda yari ihari y'ubugorozi yaratangiwe n'umugambi w'Imana. Kuki nibasira Branham? Branham is a thug. We yije mu kurwanya no process y'umwuka wera, icyo twita Pentecostal movement. Pentecostal movement yaje mu kinyejana cya 20, yari igamije kudusubiza ku rufatiro rw'intumwa rwa mbere, kuko intumwa Yesu yarazibwiye ngo ntimuzave cyumba cyo hejuru ngo mujye kuvuga ubutumwa bwiza. Why? Bari bonyine kuko ntabwo umwuka wera yarahari. Aho umwuka aziye byaragareye yuko yaje, baremerwa barasohoka, bakora imirimo Kristo yakoraga ndetse no kurenza, nkuko Yesu yaravuze ati hari ibyo muzakora biruta ibyo nakoze. Urugero, ntabwo igicucu cya Yesu kigeze gikiza abarwayi, ariko Petero mu mbaraga za Kristo aho yanyuraga igicucu cye cyakoraga ku barwayi bagahaguruka. Who was Peter? Petero yari iki? Yari umuntu w'umurobyi uciriritse, ariko Kristo yamuhaye icyubahiro gikomeye n'imbaraga zitangaje. Ngubwo ubutumwa dushaka gusubizaho turwana kugira ngo bugaruke muri kino gihe cy'imperuka. Ntabwo ari kujya mu bintu by'amategeko, ntabwo ari kujya mu bintu byo gupfa amategeko n'ubuntu. Warimo kudusomera mu Bagalatiya rutararangiza. Bagalatiya niho naringeze ngo ariko nihagira ubwiriza ubundi ubutumwa butari ubwo twababwirije. Paulo aravuga ubutumwa bushingiye kuri iriya fondasiyo nimaze kubabwira. Urakoze kuba untyamuye, nawe ndumva nari mbaye nkutana. Ngo ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije, ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe. Byumvikane ko umuntu wese uganisha mu mayeri cyangwa mu bujiji uva tuvana kuri rwa rufatiro rwa Kristo akazana ikindi kintu agafungura cyangwa se agasenya icyo umwuka yashyizeho, uwo muntu abaye ikivumo. No kuvuga ngo turi ku kantu ka mbere wavuze gatwinjiza ngo mu bintu byinshi, ubuntu n'amategeko. Paseri we arimo aravuga yuko ubuntu nta hantu buhure n'amategeko. Ndumva ari yo sanse yinjiyemo. Ndashaka kwerekana ko amategeko aboneka mu isezerano ryayo ryihariye, kandi ubuntu buboneka mu isezerano ryawo ryihariye. Wenda kasoma ikindi cyanditswe kimwe dusanga mu Bakorinto. Paulo ubwo yashimaga ab'Ikorinto urwa 2 yababwiye amagambo mu gice cyaho cya 3, tuve ku murongo wa 1. Abakorinto ba 2 mu rwandiko rwabandikiwe igice cya 3 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 6. Haravuga mbese noneho dutangiye kongera kwiyogeza cyangwa dukwiriye inzandiko zo kutwogeza mwandikiwe, cyangwa zanditswe namwe nk'uko abandi bamwe
bajya bazishaka. Nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu, urw'abantu bose bamenya bakarusoma. Abakristo ba kera warabareba ukabasomamo Yesu. Ntabwo ari ibintu byo kugira umuntu avuga amategeko cyangwa amabwiriza cyangwa imihango y'iwabo. Niyo mpamvu yagize ati umurongo wa 3, kandi koko biragaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino, ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana uhoraho. Umwuka w'Imana ihoraho, rutanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo rwanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yanyu. Pawulo arimo arasobanura mu bwiru buhanitse amasezerano abiri. Isezerano rya wino, ibisate by'amabuye, aravuga amategeko ya yandi 10 yari ku bisate by'amabuye. Ahangaha haragaragaza hariho bavuga ngo ahubwo ngo bya bindi by'amabuye ngo byarimbutse. Aho dushaka kuza kugaruka naho tuza kuhavuga uko ukurikije uko abadventiste babivuga, bavuga yuko Yesu ikintu yakoyeho ari amategeko y'imihango, ariko ari amategeko 10 yandikishijwe n'urutoki rw'Imana kuri biriya bisate bibiri by'amabuye. Ayo ngayo ngo ntazavone inyuguti ni iyo ni politiki ipfuye, kuko ngiye kuvuga kandi ndashaka ngiye kuguhakana. Turaje tuguhe umwanya. Ni ukuvuga ngo nta kimana yavuze cyavuye mu kanwa kacyo dafite agaciro, yaba ay'imihango. Yenge ambwira abantu bameze batyo bahakana amategeko abiri Yesu yabwiye abafarisayo bamubazaga. Rimwe ryonyine ryo yakuye n'amategeko abiri. Rimwe yarikuye amategeko 10, irya kabiri yarikuye mu mategeko mbonezamubano. Iyo tubisanga mu bari igice cyawo cya 17 cya 18 umurongo wa 17. Niho dusanga yuko amategeko yandi mbonezamubano niho yayakuye, kandi bavuga ngo ntayo ngo ntacyo amaze. Bo bagashaka kwereka ngo ariko yandi 10 ngo arimo 6 ngo yibaze mbonezamubano 8 ngo areba Imana. Fine, ariko Yesu igihe yavugaga ari ategeko rya kabiri ntabwo yarivanye muri yandi abiri. Yari bavuga ngo ni mugenzi we nkuko bikunda. So ibyo byose izo mpaka nzimazemo iminsi, ariko icyo bashaka kugira yewe mbonera hamwe yo kurangaza abantu kandangizaho nasoma kugira ngo byumvikane ibyo ndashaka kuvuga. Yego, hariho amategeko yanditswe ku mitima yacu, kandi ayo mategeko iyo yabonye, iyo umuntu mubonye wanditswe ikigaragaza nuko umubonamo Kristo. Ntabwo bisaba yuko wandika urwandiko ruhamya ngo uyu muntu, natwe iwacu mu Pentecote birahari, aho ugenda bakakubuza ngo uyu muntu ngo ugenda uzana urwandiko ruvaho waturutse. Abo se baba bandebera bo n'Imana. Nubwo ari byiza mu buryo busanzwe, wenda mu buryo bujyanye n'imikorere, ariko ntabwo bugomba kuba ari urugomba kuba rwahagararwaho nk'igihamya cy'uko uyu muntu ari mwiza. Umuntu agomba kuba mwiza agaragajwe na Kristo uri muri we. Ubu turasubira kuri originalite y'ubutumwa bwiza uko yari iteye. Akangira akavuga ati, arabisobanuye ku murongo wa 4, ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo, yuko abantu bagaragaza Yesu muri bo. Si uko twihagije ubwacu ngo rutekereze ikintu cyose nk'aho ari twe cyaturutseho, ahubwo tubashishwa n'Imana. Iyo Mana rero ku murongo wa 6 niho nshaka kugarukiraho, iragira iti, niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya, bataraba inyuguti ahubwo n'ab'umwuka, kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Ubwo ni ukuvuga ngo Pawulo n'intumwa bigishaga ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'umwuka. Ntabwo bigishaga isezerano. Iyo tuvuze inyuguti buriya tuba tuvuze mu mbonera hamwe, tuba tuvuga isezerano rya kera. Abashaka kuvuga ngo ni amategeko wenda y'imihango cyangwa y'ikindi babariye, bariya ni uburyo bwo gushakisha uburyo baturoha bakadusubiza inyuma. Ahangaha kandi nk'uko nabivuze, ntabwo ntesha agaciro isezerano rya kera, mvuze akamaro karyo. Ariko mu byerekeye icyitwa agakiza buriya kazanywe na Yesu Kristo, ntabwo kazanywe na Mose, kazanywe na Yesu Kristo. Yesu Kristo rero niwe tugomba kubwiriza, niwe tugomba kwamamaza, kugira ngo abantu bamuronke babicyare mu gishya. Amategeko kuyitondera ni byiza, ariko se amategeko bayitondeye ku bwa kamere yabo babaye abana b'Imana ntibyakunze, kubera ko n'ubundi umugambi w'Imana ntabwo wari ukuduha amategeko,
wari uwo kuduha umugisha. Aburahamu yasezeranyijwe kugira ngo tube urubyaro rw'Imana. Reka twakire noneho Eric nawe akomeze. Murakoze kandi pasiteri ndamushimira kuko arabisobanura neza. Yewe hari n'amasomo yavuze ajyanye n'amategeko, ntabwo ndi buze kwirirwa nsoma amasomo menshi kuko hari naho mwanangire mutubaraza kuvuga Matayo 5:17. Ubwo ibihamya birazwi, abo uko abantu babyumva niko kutandukanye. Ariko ikitonderwa nangire wenda reka mvuge gatoya, uwo uravuga nawo umwanya munini. Uyu murongo muri Matayo 5:17 kugeza 20 hari uburyo uvugwamo n'uburyo abandi baweterpretinga mu buryo numva badasobanutse. Ko uyu murongo Yesu yaravuze ngo mwitekereza ko naje gukora amategeko n'ibyahanuwe. Sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Ariko bamwe bavuga ngo naje kubikomeza. Ntabwo Yesu yaje gukomeza amategeko n'ibyahanuwe, ahubwo yaje kubisohoza. Aha rero niho dushobora gusobanura ngo ese gusohoza no gukomeza bitandukaniye hehe? Tukinjira mu gusohoza, tukinjira no mu gukomeza. Ntabwo rero nshaka kwinjira ngewe n'ubwo buryo nshaka kumvikanishamo, nkuko wari ubivuze ngo nyine ngo ibihamya ngo birumvikana. Reka twikomereze ku byo wari ugiye kuvuga. Umunyamakuru rero ntamenye izina ryawe, nzi kuri Iron TV. Urakoze Jarike rero ntabwo Pasiteri Musisi afite icyo kibazo cyo gusobanukirwa amategeko no gusohora kw'amategeko, kuko yavuze ati amategeko ntabwo azavaho n'inyuguti n'imwe, kandi amategeko adusobanurira icyaha. Ahubwo Pasiteri ashyiramo akantu umuntu abatabasha nani gusobanukirwa, kuko hari isezerano ry'amategeko hakabaho n'isezerano ry'ubuntu. Ngewe nzi yuko nshingiye muri Bibiliya guhera mu itangiriro, isezerano ry'Imana ni isezerano ry'ubuntu, nta sezerano ry'amategeko ryigeze ribaho. Ahubwo abantu bayobotse Imana mu bihe byose bagiye bagwa mu mutego wo kwibwira ko bakwikirisha kunoza ibitegetswe n'amategeko, kandi ibyo ngibyo mu mbaraga zabyo, nkuko yabivuze ati muri kamere yabo, muri kamere ya muntu yamaze kwakira imbuto y'icyaha muri we, bidashoboka gukomeza amategeko y'Imana, ntabwo bishoboka. Bityo rero tubifashishwa na mwuka w'Imana. Yatubwiye urwandiko rwa Paulo rwandikiwe Abagalatiya avuga ati ntangazwa nuko mwimuye vuba mutyo mukareka wabahamagaye guhabwa ubuntu bwa Kristo mukajya ku bundi butumwa. Nidusoma iki gitabo cyitwa cy'Abagalatiya turabona yuko Paulo yahanganye n'inyigisho aba Bagalatiya bakiriye zerekeye nyine kwizirika ku mategeko. Mu buryo bw'umwihariko amategeko abari abantu bo mu gihe cy'intumwa bari bahanganye nabyo ni itegeko ryo gukebwa. Mu gihe habaye inteko y'abizera mu gitabo cy'ibyakozwe n'Intumwa ngo batanga umurongo ngenderwaho, bavuge bati ibi bintu ntabwo ari ngombwa, bino si ngombwa. Ndetse baravuga bati gukebwa no kudakebwa ntaho bihuriye n'agakiza ku muntu. Iryo ni isezerano ryahawe ishyanga ry'abakomoka kuri Aburahamu nk'ikimenyetso cyabatandukanya n'andi mahanga, ariko noneho Kristo yaduhaye ikindi kimenyetso ari cyo mubatizo. Abazemera bakizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, muzababatize babe binjiye mu muryango w'abana b'Imana, aba Kristo. Noneho haza izindi nyigisho zerekana yuko aba bantu bakwiye no gukebwa, birema itandukaniro mu bizera. Nicyo cyatumye aza kubishimangira ko gukebwa no kudakebwa ntaho bihuriye. Ariko nusoma rura rwandiko intumwa zandikiye amatorero, iriya nama yabaye y'abakuru y'intumwa zandikiye amatorero, bagaragaje ibyo bakwiye kwirinda: gusambana, ibinizwe, amategeko yo kwitungira ubuzima. Ariko amategeko y'imihango afite icyo ashushanya cyasohorejwe muri Yesu Kristo, nk'uko bivuga ngo yaje kubisohoza. Hari ibyo Kristo yasohoje, kuko niba baratambaga igitambo bagatamba umwana w'intama mu gitondo na nimugoroba, uwo yashushanyaga Yesu Kristo. Kuko Yohana akibwiriza ubutumwa avuga ati ndijwi ry'urangurura mu butayu ngo ntunganye inzira z'uzaza, akimubona yaravuze ati nguriye umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Bivuze ngo uwashushanywaga n'imirimo yakorerwaga mu buturo bwera yarabonetse. Ya mihango yakorwaga rero kugira ngo ikomeze kubabwira yuko atari mu mbaraga zabo bazakira, ahubwo bazakizwa kubera yuko hari uzaza kubapfira. Uwo nguwo yarabonetse. Iyo mihango yari irangije agaciro kayo. Nicyo gituma mu bitangaza byabaye Kristo amaze kuvuga ati birarangiye,
ni uko umwenda ukingiza ahera cyane wagejeje gute watabutsemo kabiri, uko imihango yakorerwaga mu buturo bwera yashushanyaga Yesu uzaza ishyizweho iherezo. Ariko ndashaka gusoma mu Baroma igice cya 7 uko amategeko atwara umuntu akiriho. Umurongo wa mbere, mbese bene data muzi amategeko, ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho? Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo wakiriho, ariko iyo umugabo amaze gupfa umugore aba ahambuye ku mategeko y'umugabo we. Umurongo wa 3, nuko rero nicyo gituma iyo umugabo wakiriho niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyikazi, ariko iyo umugabo wapfuye ntaba gitegekwa n'ayo mategeko, nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Nuko rero bene data niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba abundi ari we wa wundi wazutse, mubone no kwerera Imana imbuto. Umurongo wa 5, ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibiro ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Ariko none ntitugitwarwa n'amategeko, kuko twavuye ku mategeko yaratuboshye. Nicyo gituma turi imbata mu bubata bushya bw'umwuka, butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Umurongo wa 7, nuko rero tuvuga iki? Amategeko ni icyaha? Igisubizo, ntibikabeho. Icyakora simba naramenye icyaha iyo ntakimenyeshwa n'amategeko, kuko ntaba naramenye kwifuza y'amategeko atavuga ngo ntukifuze. Paulo agaragaje yuko abizirika ku mategeko mu mbaraga zabo muri ya kamere yabo batarapfa ngo bongere babeho, kubera yuko nibwira yuko tubyumvikana pastor ikijyanye n'umubatizo. Umubatizo bivuze urupfu no kuzuka bya Yesu Kristo, bivuze ngo twarapfuye ku cyaha tuzukira mu bugingo bushya, turiho ku bwa Yesu. Amategeko ntitukiyakomeza mu mbaraga zacu bwite, ahubwo tuyakomeza muri Kristo Yesu, we gusohora kw'amategeko yose. Amategeko atumenyesha icyaha, ko turi abanyabyaha, ko turi abo gupfa, maze rero tugasanga Yesu Kristo kugira ngo adukize. Abakize se bigenda bite? Kasuye mu cya gitabo cy'Abakorinto batubwiye rwa 2 rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 17, haratubwira hati, umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, turi byose biba bihindutse bishya. Wa muntu afite urukundo akunda Yesu rw'uko yamucunguye, yari uwo gupfa akizwa igihano cy'icyaha cy'urupfu, yishimira kuba uwa Yesu, aba muri Kristo na Kristo akaba muri we. Ubwo buntu se twaboneye muri Kristo bumarira icyo bwakiriye? Gitabo Paulo yandikiye Tito, rwandiko Paulo yandikiye Tito igice cya 2 umurongo wa 11, kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Ubwo buntu ninde? Ni Yesu Kristo. Umurongo wa 12, butwigisha kureka kubaha Imana, kureka kutubaha Imana plutôt n'irari ry'ibyisi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ubuntu bw'Imana iyo bugeze mu muntu ntabwo akomeza kuba wa wundi yari afite irari ryo gusambana. Dufata umuntu wa kamere akunda gusambana, akunda kwiba, imbuto za kamere nyine, imirimo ya kamere niyo iri muri we. Noneho ariko arashaka kugaragara neza imbere y'Imana muri kamere ye, aragerageza kwikirisha amategeko, areke kwiba kuko bamureba, areke kunywa inzoga kuko bamureba, harazana bikora mu ibanga. Uwo muntu arashaka gukizwa n'amategeko, arashaka gukira mu mbaraga ze. Ariko umuntu wakiriye ubugingo bushya, ubuntu bwa Yesu Kristo bwabonetse, bubasha gukiza umuntu. Ubwo buntu buhindura imitekerereze ye, kuko wa muntu ahindutse icyaremwe gishya, atekereza mu buryo bw'Imana. Imico y'Imana igaragazwa n'amategeko niyiba muri we. Ndasoreza ku Efeso igice cya 8, isomo ry'urufatiro rw'abagorozi pastor yatubwiye mu kinyejana cya 16. Efeso igice cya 2:8 aratubwira hati, atubwira bati mwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera.
ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Uko ni ukuri dukwiye gushimangira. Umurongo wa 9, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Umurongo wa 10, kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza. None hajemwe imirimo muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Bivuze ngo rero ntabwo amategeko akiza abantu. Umuntu ushaka gukira kubera ko yakomeje amategeko atakiba. Hari n'abantu bavuga batese urambwira iby'Imana ko ntiba ntasambana nica ntaroga, bakumva nyine kuba ibyo bintu batabikora agakiza nakabu ijuru ni iryabo. Ariko abo bantu nyine nibo bakizwa n'amategeko, kuko ibwira yuko bazajya mu ijuru kubera ko batiba. Oya, kujya mu ijuru, Yohana 3:16 turavuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Kwizera ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, abuhabwe nk'impano, kubera yuko ntabwo bikorerwa. Ntabwo uzajya mu ijuru kubera ko utiba, ntabwo uzajya mu ijuru kubera ko ukomeza isabato, ntabwo uzajya mu ijuru kubera yuko utaroga, ahubwo uzajya mu ijuru kubera yuko uziranye na Yesu. Yesu yongera kubishimangira, navuze ngo niryanyuma yuko reka nongereho iringiri Yohana igice cya 15. Yohana 15 ni amagambo ya Yesu bwe noneho. Avuga ati ndi umuzabibu w'ukuri, umurongo wa 1 niho ndi gusoma, kandi data ni nyirawuhingira. Ishami ryose ryo muri gihe ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Bivuze ngo abari muri Kristo Yesu hari ukuntu bahinduka. Kubera ko bari muri Yesu nyine bateye ku muzabibu. Mbega nk'uko igiti kigaburira amashami yacyo kugira ngo kibashe gutoha, ibiri muri Yesu nibyo bibabamo. Nese Yesu akunda yakwibase? Oya, kubera yuko rero bateye ku ishami Yesu Kristo, ntabwo kwiba kuba mu mitima yabo. Icyo nta nubwo bagitwarwa n'iryo tegeko, kubera ko iryo tegeko ni ubugingo bwabo kuryubahiriza, ntabwo ari byo bihingamo, ntabwo ari byo bishakamo. Maze rero umurongo wa 15 w'igice cya 14 aravuga ati ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba data nawe azabaho undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Burya umwuka wera n'umwuka w'ukuri. Ukuri se niki? Ukuri ni ijambo ry'Imana, niko birayambwiye ko bivugwa muri Yohana igice cya 17 umurongo wa 17. Yesu asengera abamukurikiye n'abazamukurikira ati uberesha ukuri, ijambo ryanjye niryo kuri. Nuko rero mwuka w'ukuri azabana nabo, kandi ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Icyo nshimangira kucyo Pastor Musisi yaramaze kuvuga nuko hatari isezerano ry'amategeko ngo habeho n'isezerano ry'ubuntu. Oya, isezerano ry'agakiza ni agakiza twaherewe ubuntu muri Kristo Yesu, watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi, akabwirwa abakurambere bacu, bagahabwa itegeko ry'uko bazajya batamba ibitambo, ndetse nicyo cyicishije Abeli kwizera iryo sezerano ry'ubuntu agatamba igitambo kiva amaraso, nibyo byatumye Kayini amwica, kuko yumvaga gutanga amaturo y'ibyiza bikomotse mu murima we ari by'Imana yemera, mu gihe Imana itareba ku gaciro k'ibyatanzwe, kuko hari amatunda ya pome yaba yarazanye niyo yaba yarafite agaciro gakomeye kuruta umwana w'intama. Ariko ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwiza yatanzwe kera. Abeli yakijijwe kubwo kwizera uwo. Naho mpamvu Adamu wasezanije isezerano muri Mutangi igice cya 3 umurongo wa 15 yarabwiwe ati nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore. Ni Satani wabwirwaga. Nzashyira urwango, urwo rwango ni Yesu Kristo. Niko gakiza. Agakiza kari muri Yesu uhereye mbere na mbere. Rwose nta muntu uzajya mu ijuru uhereye kuri Adamu kugeza ku muntu uzavuka bwa nyuma uzajya mu ijuru bitewe nuko yakomeje amategeko. Azajya mu ijuru bitewe nuko Yesu Kristo yatambwe. Murakoze. Hanyuma Eric, tutarasubiza Pastor Musisi ijambo, ni ukuvuga ngo nk'uko ushoje uvuga ngo ndashimangira, ni ukuvuga ngo uri mu ruhande rwa Pastor Musisi, aho yavuze ko nta sezerano ry'ubuntu, isezerano ry'umwuka n'isezerano ry'amategeko, ngo ntabwo Imana atanze amasezerano abiri. Wari uri gushimangira ko dufite isezerano rimwe uyu munsi, nibyo washimangiraga?
ndashimangira yuko dufite isezerano rimwe uyu munsi kandi ari naryo ryakomeje kubaho na mbere bitandukanye n'ibyo musavuga yuko higeze kubaho isezerano ry'amategeko. Pasa ni ukuvuga ngo hano ugiye gusobanura urumva we yashimangiraga icyo wavuze ariko waravuga ngo nta masezerano abiri igeze abaho n'ubundi iryo sezerano ry'ubuntu cyangwa isezerano ry'umwuka n'ubundi ryo ryakomeje kubaho na mbere y'uko Yesu aza mu isi. Ubwo nicyo ugiye gusobanura. njye nicyo ngiye gusobanura. Yashimangiye atyo abashaka hariho nicyo nahoze mvuga, hari umwuka w'idini muretse gatoya. Ntabwo urasoma Bibiliya ariko ushingiye mu idini, ufite umwuka w'idini kandi ndagusaba ngo turebe Bibiliya, mbega ntundebere mu ishusho y'abadive. Ntacyo wakana iby'abadive bavuga by'idini ariko tujye muri Bibiliya twe kwambara umwuka w'idini rwose. Ntabwo turi buvuge tuvugiranamo. Urakoze. Yenda ashaka kwerekana ko ibyo ngibyo byavuga impamvu abishimangira atyo, yari impamvu uvuze ngo hariho idini ariko ubundi Bibiliya igaragaza yuko dufite amasezerano abiri. Iyi Bibiliya ifite amasezerano abiri. Hari amasezerano yo ku musozi wa Sinayi yahawe Mose akomereshwa n'amaraso y'inyamaswa, ndetse ayo maraso avanzwe n'amazi ambinjagirwa ku Bisirayeli bari baraho. Aravuga ati iri isezerano ry'Uwiteka Imana ibahaye, iryo ni isezerano ryihariye. Hanyuma Yesu asezera ku ntumwa ze araza ati mwende iki munywe kandi mwene n'iki n'uyu mutsima n'umusangire. Amaraso igikombe givuga ko gishushanya amaraso yava ku bw'isezerano rishya. Ibyo ni ibintu bibiri bisobanutse rwose. Ariko icyo namukurikiraho, icyo nakwemeranyaho nawe, navuga ati uhereye mbere na mbere agakiza kari gashingiye ku buntu bw'Imana. Yego. Icyo twacyemeranyaho. Yego. Naho ntabwo amasezerano byo yo kubihakana. Noneho rero nkashaka kuvuga ngo uhereye kuri Aburahamu ahabwa isezerano ryo kwizera, ntabwo hari hashingiwe ku mategeko. Nuko Imana yamubwiye ngo nutungana rwose, nta mategeko yamuhaye ngo kore iki, nutungana rwose imbere yanjye. So gutungana kwa Aburahamu kwaturutse ku mwuka w'Imana ko yabaye inshuti yayo. Imana arayumvira, nta mategeko yamuhaye ko amategeko yagenewe ibigande, ntabwo yagenewe abizera. So uwizera Imana rero ntakeneye amategeko amubwira ngo kora icyakora kiriya, hanyuma nubisohoza bikorwa yuko ukiranutse. Ariko yizeye Aburahamu bimuhaniza no gukiranuka. Kubera izo mpamvu rero ndibwira yuko icyo nemeranyaho nawe nuko umugambi w'agakiza k'umuntu ashingiye ku isezerano rimwe ryonyine, ari ry'ubuntu bw'Imana. Yego rwose. Ntabwo ari imirimo dukora. Hanyuma rero nkashaka kuvuga ngo hari aho yageze, ubwo icyo ndakirangije nuba tucyumvikanyeho wari ukukigorora, kandi ndifuza yuko weraza kumbwira naho dutandukaniye kuko ubu turimo turacyajyana. Yego. Tukagera rero ku ijambo yavuze, kuko yavuze yuko ngo imvururu zaturutse mu itorero ry'i Galatiya ryatewe n'ikintu kimwe, nuko abantu bari gukebwa. Yego. Ariko ntabwo ari ugukebwa konyine. Gukebwa niko bariya bari bashimangiyeho, kandi twumvikane ko bariya abantu bashaka kuyobya abantu b'i Galatiya mu by'ukuri bari abakristo. Reka tukumvikaneho, bari abakristo ba Kifarisayo, bari baravuye i Buyuda, baza bafite inkuru y'incamugongo, ari nayo iherwaho na rwa rwandiko yavuze. Kuko rwa rwandiko rwo rwabaye gakemurampaka rwavuye Yerusalemu, ntabwo rwashyize iherezo kuri ako kaduruvayo karakomeje. Abantu bakubaga twebwe turabigishwa ba Mose kandi tukaba n'abigishwa ba Yesu Kristo. Aho rero ko ari ukora kwa Satani k'ubuhanga kugira ngo abantu cyane cyane abanyamahanga n'abafite ikibazo kugira batamenye iyo bava n'iyo bajya. Ese tugaruke kwa Mose hanyuma tubone kuba ba Kristo, aya makorosi yarayiki. Kandi tubonye yuko abo kwa Korneliyo Yesu yarabemeye baramuhabwa. Twari dutekereza ese umwuka wera niki? Umwuka wera ni Imana mutima w'umunyabyaha. Kuki se baje Imana yemeye kwicara muri abo bantu bari bemeye kwizera Yesu? Ese Petero havuye yabasigiye urutonde rw'amategeko y'Abayuda bagenderagamo? Ikizwe ni oya, kuko Abayuda ntabwo banenaga umuntu cyangwa bamurwanye kubera ko ari umunyamahanga gusa. Iyo yahindukiraga idini ryabo yabaga umwe muri bo, kuko yabaga aziruwe. Noneho rero igihe Petero bamubazaga bati wakoze ishyano wagiye mu banyamahanga, ntabwo yireguye babwira yuko babanje kwakira idini ryabo no kwezwa kuko imihango yabo yari iri, ahubwo yabwiye gusa yuko Yesu we yabahisemo. Ubwo rero ngo barahora rwose bararumira, kuko bari babonye yuko icyo batunganiraga no kitariho. Usubiye rero hariya ku Bagalatiya
Abagalatiya nde wayobyaga? Ni abakirisitu bari mu idini bashaka kubasubiza muri bya bindi bya kera by'imihango. Ndetse iyo turebye abavandimwe bacu Pawulo yandikiye b'i Kolosayi, amagambo yabandikiye igice cya 2 cy'Ikolosayi, ab'Ikolosayi, iyo turebye umurongo wa 16 yari yavuze amagambo menshi cyane uhereye ku murongo wa mbere kugera kwa 15, ariko reka turebe gusa wa 16 tugere kwa 19. Yaravuga ati nuko rero ntihakagire ubacira urubanza rw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa. Urumva yuko throughout the work, umurimo wa Kristo Pawulo yakoraga wakuze guhura n'ibigeragezo. Wahuye n'ibigeragezo by'intambara z'abayuda ubwayo batashaka ubukristo, noneho uhura n'abiyoberanyaga bitwa bene data b'ibinyoma bari bamaze guhindukira Yesu, ariko bagashaka gukomeza ya mihango ya kera, bagacira urubanza rero abanyamahanga, cyane cyane hanga turi ko ari abanyamahanga cyane cyane babwirwaga kuko batitondeye imirire. Ngiye mfite ubuhamya bw'abadive bavuga yuko ari kugira ngo n'ab'igihande cy'abagorozi abangaba bujye bagira amashami menshi yusinamenya neza habarizwa. Nukuvuga ngo bavuga yuko ibyo kurya ibiribwa barya kurya naho gufite contribution ugakiza ku muntu, just ibintu by'abantu barya imirire burya bayiha agaciro cyane. Ubwo yavuga ko by'imirire namwemeye, abwo yashishaga ngo navuze yuko barya imigage nzi yuko barya neza kandi ntibarya n'inyama bamwe, ndetse bamwe ntibanywa n'ikawa, ariko usanga bafite indwara nk'izanjye bamwe na bamwe. Icyo ushaka kuvuga ni ukuvuga ngo dusubiye hariya ndabemera yuko ikintu cyo kurya afite discipline. Njye mfite n'itsinda mbana nabo ku rubuga bemeza yuko aribo bayuda nibo Isirayeli mu buryo bw'umwuka. Noneho kumva yuko kandi mu kuba Bisirayeli mu buryo bw'umwuka ntabwo ari muri context ngo tubibona, ahubwo bavuga yuko ni Abisirayeli mu buryo bw'umwuka kandi bakomeza n'imihango y'Abisirayeli harimo n'imirire. Kandi baba batabumwuka kandi bakiri mu migenzo n'imihango, noneho basekuruza basigiwe. Okay, reka turebe rero umurongo wa 16 kutubwira, uravuze ngo nuko rero ntakagire ubatera ubacira urubanza kubyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubwo iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato, kuko ibyo ari igicucu kibizaba, naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Ntakagire umuntu ubavutse ingororano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika, akiterera mu byo atazi, atewe kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye, noneho akagira ikintu gikomeye adakora. Umurongo wa 19, ntiyifatanye na wa mutwe ari wo mubiri wose uvanaho gukura kwawo gutangwa n'Imana, ugatunganywa n'ibyo ingingo ugatungwa n'ibyo ingingo n'imitsi bitanga, ugateranywa neza nabyo. Ahangaha Pawulo aha yashaka kuvuga iki? Kuko tugomba gusobanura turebye na context y'ikintu cyakorwagamo. Ahangaha abo yabwiraga abangaba boshya abandi ntabwo bari abapagani, kuko umupagani ntabwo ashobora kushya umukristo, ahubwo ni abandi bavugaga iby'ubukristo, nkuko nizo mpaka turimo n'ubu ngubu kugeza aya magingo. Bagerageza kubinjiza mu mihango ya Kiyahudi cyangwa ya Kiyudaya, bashaka kugira ngo babinjizamo, noneho babe batunganye rwose, noneho abavaniriza ku mirima. Arabwira ati imihango ya kera y'isezerano rya kera ntabwo ushobora kubazanira agakiza. Avuga iby'imboneko z'ukwezi, iminsi mikuru, bagiraga iminsi mikuru y'ingando ya Pasika, ibiki byose nta kwirirwa njya mwahanga. Ahagira no ku masabato. Amasabato y'Abisirayeli yari menshi, hariho sabato y'imyaka 50, hari amasabato yandi, hakabona isabato. Iyo tuvuga amasabato na yindi nayirimo y'iminsi 7. Ahangaha yashaka kwerekana ko ibi bintu ubwabyo bitakiri ngombwa. Umuntu yambaza ngo ese ubwo ntukoze ishyano, ngo itegeko rya 4 ntirigende muri aya masabato, niko yahita avuga. Ariko so uyu nguyu yarajijutse, undi yahita mfutana amashati ati itegeko rya 4 rivanye. Kandi ahangaha Bibiliya iri bwayo n'ibyivugiye, kandi ntabwo ivuze ngo mwibuke kwezi isabato yonyine ya 4, avuze amasabato yose muri rusange.
ntagire uwacira urubanza ku bw'ibyo. Aha rero tuza kugera ku isabato jyewe nemera, turaza kubigeraho, kuko yaba isabato y'abayuda ariyo iyo uvuze bashaka kukwica bakati ntuvugire iyo shyano, ni iy'abantu bose. Ni isabato ya Kiliziya Gatolika ari wo munsi wa mbere y'iminsi 7, byombi simbyemera. Isabato bivuze iki? Bivuze kuruhuka cyangwa guhagarika. Shabati mu gihe burayi bivuze guhagarika cyangwa guhagarara mu gihe ikintu cyakorwaga. Kugahagarara ku munsi wa 7 rero byabaga bivuze guhagarika ibintu byose ntagire igikorwa. Ibyo naza kubigeraho kandi kwirukanka cyane. Gusa icyo shaka agiye gusumangira aha ngaha ni ukuvuga ngo tugaruke ku kuri. Ndaza kwerekana igihe isabato yanjye. Ubundi isabato yaduteguriwe twebwe abantu b'Imana. Bibiliya ishimangira ni isabato Imana yaruhutse imaze kurema byose. Right? Hanyuma pase ubwo no kuvuga ngo aka kanya wese twinjiza noneho ku kindi kandi kuri cya kindi cya kabiri isabato. Kuko aho twari turimo kureba ari amasezerano abiri. Ariko ngira ngo twari turi kuvuga ku buntu n'isabato. Sibyo? None wese tugeza ku isabato. Ubwo rero niho dukomereje ku isabato kuko numvisha ikindi mwamaze kugibuzaho mwese. Yego. Reka dukomereze ku isabato. Wowe isabato urayivugaho iki? Kuko urabizi ko itorero ry'Abadventiste ni cyo kintu navuga ngo niyo fondasiyo y'imyizerere ya Kidventiste. Oye niyo Kristo ahubwo. Aha, hanyuma rero ugiye kudufasha utubwire uko wumva isabato. Iri tegeko rya kane na Pastor Musese aragira icyo arivugaho. Ariko mbere yuko mvuga ku isabato ndagira ngo dufate umwanzuro kuri iki ngiki cy'ubuntu n'amategeko. Tumaze kwemeranya ko twakijwe n'ubuntu bidakomotse ku mirimo. Cyakora nanone abamaze gukizwa n'ubwo buntu hari imirimo Imana yabaremeye muri Kristo Yesu ngo bayigenderemo, ariyo ya mategeko y'umwuka, atari amategeko nyine yanditse ngo abantu bayakurikize. Ndumva nagerageje kubisobanura mu buryo bwanjye ko mbega abantu bataba bakibyihingamo kugira ngo bakomeze ubwo bihinduka imibereho yabo. Ubwo rero turajya ku mategeko niba tumaze kwemeranya icyo ngicyo. Imico y'Imana nk'amategeko, uko kutiba, uko kudasambana, uko kutica. Ese Yesu Kristo we buntu avuga iki noneho kubijyanye n'abamukurikiye kubyerekeye amategeko? Ndumva aricyo twabanza kugira ngo tubone kwinjira mu isabato. Urakoze. Reka noneho ndamusubize. Wowe kirimo uravugaho nuko tugiye gukomeza kuri akantu kubirebana n'amategeko noneho tubone kuza kujya ku tegeko ry'isabato. Icyo ashaka aragira ngo tunonosore kandi ko icyo ashaka kuvuga ndacyumva, kuko iyo uvuze iby'amategeko bari amategeko bahita bakubwira ngo ese noneho dusambane twibe ngo amategeko yavuyeho, which is very terrible. Nubaho abagufatiranye kandi yamara kugufatirana abumva bakubona nkaho wowe noneho ushumiriza abantu mu bibi. Usibye ko hari agatsinda gaturuka muri twe kagenda kavuga amategeko ngo ntacyo amaze, ngo ntabwo tukirebwa n'amategeko. Abo nabo barahari, ibyo bita ngo hyper grace, ubuntu butangaje mbese bwatubatuye. Ubwo ni ubuyobe bukomeye cyane kuko budushumuriza gukora ibyaha. Abo ngabo nabo barahari, nabo nifite igihe cyabo kandi ndabazi abantu baruhanyije cyane. Ahubwo hari abarimo kubinsaba. Hari umuntu ejo wabinsabye arambwira ngo ashaka ko muhura mukaganira kuri icyo kintu. Yambwiye ibintu bitatu. Ese umuntu wamaze kwizera iyo yizeye Yesu hari ibindi binasabwa? Ese ntababa wari ibyaha byashize n'ibyo arimo n'iby'igihe kizaza? Yarambwiye ngo arifuza ko muzahura mukaganira. Rero ni umwuka wenda urugenzi ugaruka mu wa Satani. Indarugenzi barayitangaga ukabarwa ibyaha bya kera n'ibyo urimo gukorwa, yewe n'ibyo uzakora uko wabitangiye ikiguzi. Icyo gihe cyari ikiguzi cy'ifaranga, none umwe aravuga yuko Yesu yabitanze kugira ngo azirure ibyaha. Abo ngabo n'abadayimoni. Hanyuma noneho rero igihe cyo ushaka kwemeranya n'uyu mwana tukajyana turareba ku murongo wa 6 Abaroma 7:6 aravuga ngo ariko noneho tugitwarwa n'amategeko kuko twapfuye kubwo amategeko yari atuboshye. Icyo gituma turi imbata mu bubata bushya bw'umwuka butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Ubu turi mu bubata turi mu bubata bw'umwuka. Ese ububata ni iki? Ubundi
genda umunyarwanda nabanye na data kera abantu barahakwaga guhakwa niyo economic system mu cyongereza twita feudalism. Umuntu yaguhaga inka akaguhaka akazahaka n'umwana wawe, umwana we akazahaka uwawe, umwuzukuru we akazahaka uwe, nuko byabaga bimeze. Noneho abo bantu babaga ari imbata, ariko n'ubu nibyo biriho. Buriya muri capitalist system z'abanyaburayi sinzi n'aba mubizi, hariho abantu bari muri kategori y'abakozi, hari muri kategori yo bitangwa ni middle class. A worker is always a worker and all his offspring. duheretse kugitanga iki kiganiro. Umukozi hazaba umukozi wo mu ruganda n'umwana n'umwuzukuru, uwakorera nawe azakomeza gukomera, ntabwo azasubira inyuma. Ni kabira rero byariho mu Rwanda kera, nuko bagenda babituka bamwe bakabyira bati. Ariko so imbata rero ni umugaragu utagira gahunda, ni umugaragu n'umwana we n'umwuzukuru we. So rero niba turi imbata, noneho mu bubata bushya ni ububata bw'umwuka. Iyo turebye imbuto z'umwuka, noneho Abagalatiya 5 tuzazibona. Izo mbuto z'umwuka ni ibyiza gusa, niyo mirimo myiza yavugwaga. Imirimo myiza dukora si yayindi itegetswe n'amategeko. Urugero, ushobora gutegeka gutanga icya 10, naba mbikunze ku mutima ntabikunze ndabikora. Yewe sinemera iyo gahunda y'ibya 10, wowe uri umunyedini murabikora iwanyu, ariko nemera yuko atari gutanga utagomba gushingira ku mategeko. Noneho iyo tuvuga amabwiriza y'umwuka nk'uko bivuze, aflowing from you, ni ubuzima, ni nk'uko amaraso asirikira mu muntu. Yego, ntabwo ushobora kuba amaraso yanjye reka mbwire ngo hagarara, birikora ubwabyo. Noneho rero aha ngaha mu bubata bushya, ese ubwo bubata bugenda tubuhabwa n'idini se? Tubuhabwa se n'ibyo twahindukiriye n'imyizerere yaje runaka? Oya, tubihabwa nuko duhindukira Kristo. Pawulo mu rwandiko yandikiye Abikorinto twarebaga hariya rwa 2 igice cya 3, hari aho twari turi. Ariko base ukira aho ngaho hari ikintu nifuza ko iki kintu mukidusobanura neza abantu bacyumve. Twapfuye ku mategeko, tuba bazima mu bubata bushya bwa Kristo. Ni gute twapfuye ku mategeko? Ako kantu kugira ngo kumvikane neza. Ese umuntu wapfuye yakongera akagira ibintu akora? Niba kuko twarapfuye, umuntu wapfuye hari muvoma akora ingingo ze zikora. Ariko pastor ataragira icyo abivugaho, ntabwo twapfuye ku mategeko, twapfuye ku kubatwa cyangwa se ku gutwarwa n'amategeko. Noneho twinjira mu bubata bushya bwo gutwarwa n'umwuka. Icyo ushaka kumenya kuko buriya gupfa nka Pawulo uko yabivugaga, interpretation yayo is subject of one who's out, uko umuntu atekereza ashobora kubivuga uko ashatse. Ariko no iyo igeze ku bubata umucyo uhituza tukabyumva neza. Ako ariko ushaka kumva ububata n'iki bwakoze, niba bukidufasha gukurikiza amategeko, kuko numva dupfuye ku mategeko. Ese umuntu akubajije agahera hakubaka doctrine, akavuga ati aha uvuze neza, twabatuwe ku mategeko, ntabwo amategeko atureba, nishaka nsamba nishaka nica umuntu. Kuko hari aho byabaye, yewe hari urubanza naje hariya muri Majerwa, umuntu yaje kumbwira ikibazo yagize, tuganira n'umuntu umugabo byabayeho. Kuko umugore yaragiye ajya mu Burayi agiye kwiga, bari basanzwe binjiye mu byo bita kubaho niwe cyangwa tumumenye. Ni idini ryadutse ryavuye muri aba ngaba, riza ryirukanka rica ibiru. Umugore yari umupantekote yinjira muri ibyo ngibyo, arangije ajya i Burayi kwiga masters. Yabamaze kwinjira muri iryo dini, agezeyo tangira gusambana n'abantu, none harwara indwara y'abadayimoni yo gusambana. Ageze mu rugo yasambanye n'umuzamu, avuye kwiga, umuntu avuye kwiga maîtrise, noneho aje asambana noneho n'umuzamu. That's being so cheap. Ashingiye kuki kuri iri jambo? Yabwiye n'umugabo ati twebwe twarabatuwe, icyaha ntabwo gihari. None pastor, buretse gatoya ikindi kintu yakoze, umugabo yirukana umuzamu. Icyo yakoze atangiye gusambana n'umuhungu wabo mukuru w'imfura. Umwana we yibyariye. Kuko hariya mu Burayi biga ibintu byinshi, ibingi bya pornography biri ibintu byinshi cyane, aribyo bita incest. Ni branch ni ishami rya pornography ryo gusambana n'abo muvindimwe, harimo n'abana babyaye. Tukiraho rero none harangije iri fara kuri iri tegeko, twabatuwe ku mategeko.
Jewe turaba umwuka. icyo ndi kuvuga gikomeye cyane kandi ni gute umuntu aba imbata mu bubata bwa Kristo, kuko uyu nguyu niba yarishingikirije kuri ako kantu konyine akajya gukora ibyo byaha ntabwo yigeze amenya ko yabaye imbata mu bubata bwa Kristo. Ugomba kumenya kuba imbata mu bubata bwa Kristo bishatse kuvuga iki. Ese Kristo ibyo yarabikoze? Niba uri imbata ya Kristo ubwo nyine ububata bwe nawe uremera bukubati, kuko Kristo nta kigeze kimuranga. Hanyuma aha ariho mudusobanurira, kuko urumva abantu iyo bumvisha ibyo bintu ntabwo ibintu babyumva neza. Niyo mvuze ngo twapfuye ku mategeko tuba bazima mu bubata bwa Kristo, aha abantu bahita bumva nyine ari byo byo gukora ibyaha. Ariko ni gute abaye imbata mu bubata bwa Kristo? Ese kuba imbata mu bubata bwa Kristo ni ugukurikiza aya mategeko? Icyo dushaka kumenya. Oya, sinzi, reka niyo ngo ufite ijambo. Ububata bushya bwa Kristo nibwo bubata bw'umwuka. Dutangira nuvuga ngo iyo uriyo imbata y'umwuka wera w'Imana, uri imbata yayo, imbuto wera izo umwuka wera. Iyo turebye aho narigiye gusoma, wenda tundaza kuhasoma, reka manze kugira ngo icyo kibazo cyawe tukirebe. Turebe Magalatiya 5:16. Pawulo umuntu w'Imana aravuga ati, ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo muzakora ibyo kamere kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kubera iki? Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Aha ngaha muracyumva neza, turi aba kamere, ibyo dukora n'ibyo twifuza ku mibiri yacu bihabanye n'iby'umwuka, mbese n'iby'umwuka yanga urunuka. Noneho kandi kamere yacu nayo yanga urunuka iby'umwuka agira ate akunda. Ariko nuko twabaye imbata nta mahitamo, tugomba gukora iby'umwuka agira ate ashaka. Ese iby'umwuka bihe, niyo mpamvu Pawulo aha avuga ati akantu ko nako kwitonderwa, nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari ibyo mukora. Aha ngaha bivuze iki? Bivuze yuko wa muntu nubwo ari imbata y'umwuka, akenshi ku bwa kamere ye asanga yakoze bya bindi akora bikamutera agahinda. Nk'iki kuko kigenze giti, kandi yakigiyemo mu by'ukuri akuruwe na kamere. Noneho ko ari imbata y'umwuka ababajwe n'ibyo kamere imukoresheje, kuko nta kiri umugaragu wayo. Niho gahinda ko mu mwuka Bibiliya avuga ahandi, sinubwire mpake. Noneho aravuga ati 18, ariko niba mutwarwa ariko niba muyoborwa n'umwuka niba mugitwarwa n'amategeko, kuko umwuka we arinonosoye, kandi umwuka, wibuke ko umwuka ari Imana. Imana ntitwarwa n'amategeko, yayatanze mu bantu kubw'ibicumuro. Imana ahubwo abantu bashakamo urubyaro, tuzabisanga mu Magalatiya 3:19. Urubyaro rushya rw'Imana yabyaye rwasezeranyijwe, Aburahamu yasezeranyijwe. Ni urubyaro rutwarwa n'amategeko, ahubwo rutwarwa na kamere y'Imana. Aha rero arakomeza agira ati, murongo ukurikiye 19, ngo dore imirimo ya kamere irigaragaza n'iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwireba ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa n'ibyo. Ahangaha muri rusange byose ngo ndababwira ukuri hakiri kare ko nk'uko nabibabwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Aha rero niba turi abakristo tugakora ibya kamere, ntabwo tuzajya mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu mbwira ngo gusa tusambare nto twibe kugira ngo tube tugize mba ntandukanye nawe, kuko ibi ni ibya kamere kandi ni imbata y'umwuka. Niba ni imbata y'umwuka rero dore imbuto zigomba kunturukamo, 22. Ariko n'imbuto z'umwuka ni urukundo. Iri tegeko ry'umwuka ni imfura mu mbuto z'umwuka, naryo rikubiye mu mategeko abiri y'umwami wacu: ni urukundo, n'ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Cyumvikane ko nta mategeko abihana, mu yandi magambo nta n'amategeko abitegeka. Ntabwo nakubwira ngo uhereye none ujye ugwa neza, byashoboka se? Ntabwo byakunda.
niyo mpamvu ariya mategeko 10 ntabwo atandukanye n'ibi ngibi twahawe by'umwuka by'ububata bushya twahawe. Ntabwo wabwira umuntu ngo noneho ntukagire ishyari ntukagire irari. That's my nature. Iyo ni kamere yanjye, ahubwo twanabipfa. Hari umuntu mwigeze kumbwira mu kiganza twajya tuganira akambwira ati, "Giye ntarebye umukobwa ngo murarikire burya naba narapfuye." Arambwira ati, "Rero ibyo ngibyo kandi ubwo umukristo ari muri iyo kategori y'ababandi b'ubuntu." None se mu gihe ararikiye kandi ari imbuto ya kamere kandi ameze batazajya mu bwami bw'Imana, uwo nguwo wamugira ute? Niyo mpamvu dufite ibibazo icyo bita umwuka w'idini. Buriya nabo ni idini naryo riraho, ntugire ngo ni ikintu cyoroshye. Hanyuma pase ni ukuvuga ngo wari kudusobanurira ukuntu twabaye imbata mu bata bwa Kristo. Ni ukuvuga ngo abantu babaye imbata mu bata bwa Kristo bagapfa ku mategeko, bayoborwa n'izi mbuto z'umwuka. Yes, izi nizo mbuto zigomba ni ukuvuga ngo rya sezerano bari buhotseho. Iyo tuvuga iry'inyuguti ni rya sezerano twavugaga, noneho ubu bari mu isezerano rishya ry'umwuka. Ibi nibyo bigomba kubaranga, niyo byakabaye biranga itorero rya Kristo. Abatabifite nibo bakayohogirwa iki kibazo, aho kugira ngo tujye mu bindi. Ariyo mpamvu nhoze mvuga ngo dufite ikibazo cyane cy'abantu kugenda basubira inyuma. Noneho umurongo wa 24 tugarukira ngo umurongo wa 23 ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana. Aha, tukira aho ngaho turashaka guha Eric umwanya. Ni ukuvuga ngo Eric, turacyari mu bireba n'amategeko. Hari ijambo dusomye ku murongo wa 18 hari yatubwiye ngo nuko rero niba tuborwa n'umwuka ntituba tugitwarwa n'amategeko. Ashoje hari yagaragaza imirimo ya kamere, asoza twereka ibya nyuma imbuto z'umwuka ziyobora zambata za Kristo. Ibi bintu adusomeye mu Bagalatiya urabihuza gute n'amategeko ndetse n'itegeko ry'isabato rya 4? Mu by'ukuri ariko sinzi niba itegeko ry'isabato turi buriganireho, banza ikiganiro cyaba kirekire cyane turi buze kugicamo kabiri, tukabanza tugaha icyerekezo amategeko n'ubuntu. Kandi ndashimira umurongo mwiza turiho, yewe ndashimira Iron TV ko muyobora ikiganiro, kuko umuntu arisanzura ku buryo abantu batagenda baguruka. Ni byiza kuko turashaka ko abantu bava mu rujijo, kudasobanukirwa bikavaho. Pastor, ndagushimiye cyane ku bw'ino nyunganizi n'uburyo ubibona n'iri somo ry'Abagalati igice cya 5 guhera ku murongo wa 16. Urakoze cyane kuri ubwo buhamya duhaye bw'abantu bafashe nyine ko baguye gutwarwa n'ubuntu, amategeko, imico y'Imana ya yindi iri mu bumana. Nyine ubivuze neza, Imana ni umwuka. Iyo tuvuze umwuka, imbuto zamwe nyine ni imico y'Imana. Imico y'Imana ihinduka iyabo. Bya bintu ntabwo biba bikiri muri bo rwose. Bityo rero nibwo bubata bw'umwuka nyine. Tuba twarabaye abana b'Imana. Exactly. Tuba tukiri abana ba kamere. Exactly. Tuba turi abana, tugenda nk'abana mbera ngo umwana agenda nka se. Nuko nguko tugenda, ntabwo biba bikiri ibintu byo kwishakishamo. Exactly. Nuko nguko birasobanutse rero uvuze ino mico ndayikunze cyane, imbuto z'umwuka. Nta nubwo nari narazitekereje ko tumye nongera kuzitekerezaho, kandi hari ikintu gishya nungutse. Ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, n'ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, no kugira neza. Ni ibintu bigenda bigahita byirema mu muntu. Uwari umurakara agatangira kumwenyura, uwagiraga inzika yumva yakwihorera akababarira, bihinduka ibye bikarema bigahinduka kamere ye. Ariko harimo n'akandi kantu twaza gushakamo ya mategeko no gukiranuka, n'abantu bari righteousness. Bivuze ngo gukiranuka, ubundi iyo tuvuze gukiranuka ikinyanyo cyacyo ni ukugoma, nyine kugomera amategeko. Amategeko rero ntabwo wayaburamo hariya. Ikindi pasiteri yavuze kandi ariko nshaka gusaba ku bwa gahunda, ndagira ngo aho hantu agukiranuka ari udusoreza atabutse yo kukinjiramo, akizanyemo nk'akantu kagiye agafunguruzo gafungure indi arena utamenya. Ahubwo ubu ubwo mwigobyo tuzawutangire mu minsi iri. Kubera ko urumva
twebwe twari turi gusobanura amategeko n'ubu sibyo ariko uburyo aho twuze turimo turahuza ariko no kandi akanashyizemo kagiye kwinjira kandi mu kindi akantu urumva ibintu winjiyemo byose ari nabyo usorejemo ku bintu none umuntu wamaze kwimbata mu bata bwa Kristo ibintu bigomba kumuyobora ariko urumva azanyemo kari akantu niba ari aka gatanu niba ari aka gatanu gukiranuka numva banza aka munani hari urumva nikuzanyemo uyisusha kukerekana ko kinjiramo amategeko kandi buriya karaza kuzana amategeko ako ngako rero niumva ariko akomeye buriya rero ako tukinjiramo nibwo tuzamenya neza amategeko yariyo ayo ntandukaniyeho n'uyu mwana mwene dadi n'umwana wanjye ndamuruta ndamubyaye nta kibazo gihari kumwita umwana nubwo rero nibwo tuzamenya noneho aho turi nuko tugomba kwifata noneho n'aya mategeko uko ari n'itegeko rya 4 badushinja kwica nibwo tuzaryibonamo noneho ndenda reka dusigira abantu b'Imana bari gukurikira iki kiganiro umukoro abantu b'Imana nituvuga ibyo by'imico yahinduwe no kwakira ubwo buntu bonerwa muri Kristo Yesu mbega kwemera kwakira ubumana ndatanga urugero kuri Yosefu yabayeho mbere ya Mose ari mu kwa Potifari yahuye n'ikigeragezo cyo gusambana ndetse yari ari mu mwanya mwiza umutoni ari ugenga byose yari afite uburyo bwiza bwo kubikora nta n'ingaruka biri bukurikire ariko yavuze amagambo akomeye nuko igihe cyatunyanye tuba tugiye kubasoma avuga ati nahangara gute gukora icyaha mu maso y'Imana nuvuga ngo umuntu ntaba kireba ko abantu bamureba ngo yumve hari ukuntu ameze ahubwo byaba byarahindutse imico karicaye mvugiye Yosefu ngo mvuge yuko amategeko atagenza abantu nanone ku musozi Sinayi kubera yuko nyine umuntu ntabaye kuri Sinayi bahozeho ndetse niyo mpamvu Pawulo yavuga kuri Aburahamu avuga ati Aburahamu yizeye Imana bimuhanizwa no gukiranuka kuko yakurikiraga Uwiteka aho ajya hose Yesu yaravuga ati nkurikira akamukurikira nta kujijikanya niyo mpamvu abantu b'Imana bakwiye kuvuga bati amen igihe Yesu avuze nta kujya impaka ubwo rero tuzinjira mu mategeko tureba ese noneho amategeko yo abantu b'Imana bakwiye kwiyumvamo bakavuga bati amen iyi niyo nzira y'Uwiteka cyane cyane tuzazinda ku isabato kuko isabato niryo tegeko rigirwaho impaka kuko Pastor Musisi ntabwo yemera yuko abantu bakwiye gusenga izindi mana sibyo Pastor cyangwa gupfukanamira ibishushanyo cyangwa kuvugira ubusizina ry'Uwiteka Yesu yongera nabivuga ati ahubwo amagambo yava yego cyangwa uya ahubwo hari n'ikintu nakongera mbere ko turangiza tangazwa nuko tutababazwa n'itegeko rya 2 ryo Satani yaje gukuraho kugira ngo ayobore abantu mu bizira ahubwo tugapfa kandi ridafite dutwaye ariko ubwo kuba mvuze n'inyose ishatse kuritasha agaciro kubwo abantu b'idini runaka ariko tutekereza rira itegeko rya 2 uzi yuko dufite ibibazo by'amadini ejo navuganaga n'umukobwa arambwira ngo bamwirukanye ku ishuri yigaga mu kibikira kandi bamutegura kuzaba umubikira ariko bya bindi byo kutajya imbere y'igishushanyo hariya kuri rutari kumese kutubabira rutari nibiriho n'ibishushanyo biriho byatumye avuga ko ari indiscipline baramwirukana kandi we akabibona nk'ikizira igishushanyo cya Bikira Mariya n'ibyo byose ahageze uzaho igishushanyo kiro hagera ukagira utya ukavuga yaraho ikintu ukongera ukagira utya ibyo urumva umwuka w'idini burya ari ishyano noneho rero ntabitinzeho n'abandi nabo bajya muri dini ugasanga bafite ibyabo noneho izi mbuto izingizi arizo zakaba ziranga umukristo ugasanga ntawe uzitayeho urumva ko mu gusoza dusoreje ahantu heza cyane kandi navuga ngo hakomeye gukomera kwaho n'ubwiza bwaho nuko dusoreje ahantu havuga ngo umuntu wamaze gupfa ku mategeko agahinduka imbata mu bata bwa Kristo hari ibintu bigomba kumuyobora kandi akazagera mu ijuru ibyo bintu mubitweretse nkaho ari imbuto z'umwuka 9 rwose ari byo ubwo birahagije kugeza mu ijuru kugira ngo ntibagirwa aribyo Paulo yavuze muri rwandiko yandikiye Abikorinto rwa 2 avuga ati iyo umuntu abarebye ntabwo yirirwa bazi ibyo turibyo kuko urwandiko twaretse ku mitima yanyu bitarugaragara ubwo no kuvuga ngo tukiraho Eric
uburyo wowe urimo gushaka kutubwira ushaka kutwereka ko ubwo hari ibindi bizakomereza mu by'amategeko, ariko wibuka ko hari umuntu tumaze kubona hariya n'ibintu biburanga, tubonye ko ari imbuto z'umwuka. Ayo mategeko uburyo uzayazana, ubwo ngewe bisigaye munteye confusion muri jewe, uburyo azaza akongera akaza kuvuguruza biriya ziriya mbuto z'umwuka tubona. Oya wewe ugira ikibazo, azabizana kandi byasazana ndabizi, tuzabiganira kandi yereka n'umwana mwiza. Nta rujijo ruri muri pasiteri rwose, ndashima ko turi ku murongo umwe. Agakiza ni ubuntu, kandi abakiriye ubwo buntu babaye abana b'Imana bakurikiza gahunda yo kwasi. Yes. Kandi noneho birenze na bya bintu by'imirimo, hajemo n'imibereho y'amahoro, y'ibyishimo, yo gucya mu maso. Ntabwo ari bya bintu byo gushakisha ngo abantu bihingahingemo. Oya, waba rero uguye mu wundi mutego uvuze uti biriya bintu 9 ukagira ngo hari umuntu agiye kubyihingamo ngo abyirememo. Ntabwo wakwiremamo amahoro, ntiwakwiremamo kugira neza. Hari wabikora nk'uko amasosiyasiyo amwe n'amwe n'amaorganizasiyo abikora yo gufasha abantu, ariko byo ntabwo ari ikimenyetso cy'uko uyu muntu afite umwuka w'Imana. Rero ni ibintu nyine by'ubuzima. Yewe icyo navuze byo gufasha abantu yavugaga muri n'umurongo w'abafrimaso. Nibo bazamwe zira za pamu hashe byo gufasha sere by'iki byose bari ni umurongo w'abafrimaso. Okay. Jewe ntabwo ari ikintu ndimo ndavuga. Biriya twamaze kubona ko nabayoborwa n'umwuka, bahita berekana imbuto z'umwuka izarizo. Nkuko bivuze ni ubuzima bw'umuntu, ntabwo ari ibintu nyine ajya kwitoza nko kuvuga ngo nukice ntugasambane ngo nabyo ngarabyitoza, ahubwo ko uyu muntu yahindutse imbata mu bubata bwa Kristo kandi mu mwuka, agomba kuyoborwa n'ibyo bintu atabigize mu ruhare. Icyo rero niho nshaka ko nyine tuzakomereza uburyo ayo mategeko azaza, kandi amategeko yazavuga ngo ntugikore. Mu gihe ibi ngibi byo tubonye ko ari ubuzima bw'umuntu atirirwa ashakisha akoresha imbaraga ze. Ubwo rero ndibwira ko tubwira abadukurikiye kuri Aroni ngo ikiganiro kiraryoshye, ariko Eric dutangira hari ibintu yadusomeye, ndashaka kongera kubisoma kugira ngo abantu babyumve neza, kuko numvisha ari ibintu byiza tuzaganiraho. Pastor Musisi wagiye uhinyura ngo ibyo yagiye avuga. Ibyo bintu rero wahinyukana byandika, ongera bisome neza abantu babyumve, tuzagaruke dukomerezaho. Icyambere nishimiye base tubonye, cyangwa se intangiriro, ubu tubonye intangiriro yaho tuzahera, kuko ntabwo twavuga iby'isabato tutarumvikana iby'amategeko. Yego, ntabwo twavuga iby'amategeko tutarahuza ibijyanye na Yesu, kuko tumaze kuza Yesu n'amategeko. Icyo inama jye najya, ibi bintu n'utugingo twishe ariko turi yambonera hamwe, amategeko n'ubuntu nicyo twakabaye, ahubwo abantu nicyo basigarana mu mutwe. Tugiye kujya muri ABCD y'ubu buntu ni bwishi, kandi aribwo arizo ngingo zigize ikiganiro tuzaganira. Sinzi urumva igisigaye nibyo mbona mu ngingo twavuzeho tuzaganira ku isabato n'amategeko. Birumvikana ko tuzari amategeko mu isabato. Muri ya mategeko twabonye ko ari Abisirayeli bahawe isabato nk'umunsi w'ikiruhuko. Pasiteri yabihuje n'umunsi wa Yesu wa Illuminati w'itariki ya mbere y'ukwezi kwa 5. Umunsi wa mbere nka dimanche, umunsi w'umwami wacu, tuzareba niba koko ari umunsi w'umwami wacu, ariko Bibiri bivuga. Umunsi wa mbere wakomeye mubera ba mbere, tuzareba niba koko nibwo wakomeye. Umunsi wa mbere wabaye ikiruhuko muri 325 kubwa Constantine. Twinje noneho muri systeme yobokamana ry'uwo munsi. Isabato ni y'Abadventiste, tuzareba niba koko ari y'Abadive. Noneho ku Badventiste iby'indwara n'imigage twabivuzeho, ariko pastor mumbabare nubwo ndogoye, ariko hari ikiganiro umuvandimwe yashyizeho. Nkunda gutanga ibiganiro kuri Jye na Yesu Ministry. Hari ikiganiro wavanyeho kivuga ku bya COVID. Navuze kuri izi ngingo z'ubuzima, hari ntabwo tuzabivugaho. Abantu yenda bashaka kugisigiraho ibibazo kuri kiriya kiganiro, numva ari cyavuba, nicyo cya mbere. Nibagira ikibazo wenda tuzabivugaho. Ku mategeko twabivuzeho n'ibindi. Ibi bintu ni byinshi, ariko byose urumva hazagarukamo n'ibintu bimeze nk'amateka. Byose ni ibintu, kandi ibyo jewe banifuza ko byose tubyinjiramo kugira ngo abantu bamenye ukuri. Mu gusoza rero, ni rihe jambo wabwira abadukurikiye rya nyuma? Pastor, niyo jambo yababwira dutangira? Batubwiye ngo nubwo tuvuga abaprotestani, abaporoso bisobanura guhakana, uratubwira ngo ahubwo Abadiventiste nibo baporoso.
mu gihe pasiteri agaragaza abaporoso bakomoka kuri Martin Luther, wowe uhita uvuga ati ahubwo twebwe nitwe baporoso ba nyabo, turahakana, turabakanye kandi ibyo duhakana ni wo murongo. None niki wasorezaho uvuga kuri icyo kintu nkamwe nk'abaporoso, niba abandi bo kwa Martin Luther ubahinyuye katari bo? Pasiteri nawe uragira ijambo rya nyuma ubwira aba bantu kugira ngo tubone uko tuzakomeza ubutaha rya nyuma, nuko bakwiye kumva ijambo, uko mwasomye Bibiliya cyane. Murakoze. Ikintu mbanza kubwira abantu ntarajya ku kibazo cy'abadivantiste n'abaporo, nuko abantu b'Imana bakwiye kwisunga Yesu. Amen. Yesu Kristo niwe rufatiro rwo kwizera kw'inyoko muntu, aho niho agakiza kari. Gukurikira umuntu kuko yavuze ibi, nkunda abantu b'ibero yabyanditse mu byakozwe n'intumwa ngo bari abantu bajya gushakisha mu byanditswe byera. Luka yabanditseho neza avuga ati ab'ibero yabo bari beza kuruta ab'Itesalonike, kuko bakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze. Ariko ntibarangiriza, ahubwo ngo bajya gushakisha ngo barebe ko ibyo babwiwe ari ukuri koko. Rero umugambi wanjye niyo mpamvu nashyizeho iriya Jye na Yesu Ministry, nabyise Jye na Yesu, ngo umuntu asohoke muri icyo gikundi, aze abane n'Imana ye, asabane nawe, kandi ngo iyo nzira naho yaba ari umuswa. Pastor, ntabwo ibi bintu byandikiwe abantu bize theology bafite masters, oya, naho yaba ari umuswa iyo nzira ntabwo azayo. Icyo nicyo cyambere nshishikariza abantu. Cya kabiri hari tuzakiganiraho nk'abadiventiste, ntabwo twagitindaho. Urufatiro rwacu ni ku ntumwa n'abahanuzi, kandi nicyo gituma Luther yahagurutse akavuga ati amahame y'intumwa n'abahanuzi yarirengagijwe, ubugorozi bukavuka. Abadiventiste twibona muri uwo murongo. Rero icyakora none ubugorozi bwaje gukomwa mu nkokora na ya mirimo y'abakozi b'iki bakora mu ibanga. Ubugorozi burasenyuka, babinjizamwo umwuka mubi, mwabangiye muvuga ingero nyinshi. Ni nacyo gituma abadiventiste babonye ko hari ibintu byakomeje kwirengagizwa, nabo Imana irabahagurutsa barabyuka. Nuko mbyemera ko Imana yabahagurukije, nuko nguko hari tuzabiganiraho. Uwiteka akomeza abantu b'Imana. Nshimiye Erika, niyo ministry ntabwo ari inyizi. Jye na Yesu ndumva ari vision nziza, ndamushimiye cyane. Hanyuma rero nkakomeza jewe icyo navuga, nabwira Rwanda ruzadukurikira, nuko igihe kirageze ngo twipakurure iyo ingoyi duhambiriwemo n'imyuka inyuranye y'amadini dusengeramo, tumenye Kristo by'ukuri kandi tumuhishurwe n'umwuka wera. Noneho tuba ubwoko bushya, isanga rishya ryera Imana yishimira, tutagombye kubivuga ngo ni ibanga, ahubwo n'utubona atatubonamo Kristo. Ibyo nibyo gihe narangiza mvuga, nibyo ndumva tuzakomerezaho tunaganira, tuganisha kuri iyo ngingo, kugira ngo ikiganiro kizarangire neza gifasha abantu benshi, aho kugira ngo kibe kigusha. Imana ribaho umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dusabe n'ubundi Eric asoza dusoreza kino kiganiro asenga, hanyuma niba wenda hari indi umwirondoro buri wese afite abanza utange, hanyuma dusengere dusoze. Ndumva umwirondoro nawuvuze, ni Twabyarimana Eric, umwizera w'ituro ry'abadiventiste umunsi wa karindwi, umukristo birumvikana. Navuze platform mbwiriza ubutumwa bwiza Jye na Yesu Ministry, yewe ndi n'umwanditsi, nanditse igitabo cyitwa Igitabo Kibumbuye kivuga ku buhanuzi bwa Daniel. Nkunda amateka cyane, niyo mpamvu nakunze Pastor Musisi kubera yuko yakunda. Ndi mu murongo mwiza rero kuganira nawe kugira ngo twungurane aho ibintu bitameze neza bikosoke. Nicyo ngicyo ahari navuga, ndumva ibindi bihagije. Kereka ruzagira amatsiko tuzamusubiza mu kiganiro gikurikiraho. Ubanza pasiteri we mumuzi, ahari twasenga. Okay. Derese yanjye ni kimwe bose bazi bisi ngivuga. Nitwa Pasiteri Peter Musisi. Pasiteri Musisi, nkaba wena nakongera nkiyibutsa abantu ibyo najya babwira, ibyo nkora. Jewe n'umubwiriza butumwa bwiza bw'ubwami, cyane cyane nibanda ku byerekeye ubuhanuzi bw'ibihe by'imperuka, kandi nkaba ndi n'umushakashatsi mu byo twita stigmatized knowledge, n'ubumenyi buhanitse bubera mu isi y'umwijima, bwo twita alternative theory. Nkaba ndi ku rwego rwa master muri ubwo bumenyi. Imana ribaho umugisha. Nkaba washaka kugira icyo ambwira, yanyandikira cyangwa yampamagara kuri telefone nomero 0788505076. Iyo nomero yanjye niba kuri WhatsApp
ikindi cya kabiri nkaba nanone mfite urubuga rwitwa Pastor Peter Musisi Official, aho ntangira inyigisho mu rurimi rw'icyongereza, ikiganiro n'ikinyarwanda. Nkaba muri izo nyigisho z'ikinyarwanda nibanda ku nyigisho ebyiri z'ingenzi. Iya mbere yitwa ubuyobe mpuzamadini, iya kabiri ikitwa isi igushira ishyano. Nkaba rero nsaba abantu benshi gukomeza kwiyabonesha cyangwa kwiyandikisha kugira ngo twige neza ijambo ry'Imana nk'uko mukazatuyobora. Murakoze, Imana yo mujuru umugisha. Reka dusenge. Data wa twese uhoraho, umwami wacu, tugushimiye umwanya mwiza waduhaye wo kuganira kuri iyi platform ya Iron TV, tuganira ibyawe ngo abana bawe basobanukirwe n'urukundo wabakunze, kwemera gutanga Yesu Kristo kugira ngo abapfire uhabwe icyubahiro. Tugushimiye ibihe byiza twagiranye na pasiteri ndetse n'uyu munyamakuru Jarike. Dusabe umugisha iki kinyamakuru cya Iron TV, dusabe umugisha abadukurikiye n'abazadukurikira kugira ngo batere umwete wo gusobanukirwa n'ijambo ryawe, ubaha umwuka wera abayobore mu kuri kose kuba bisezeranye. Ubwo turi mu bihe biheruka amateka y'isi, isi icuza umwijima, abantu batazi icyerekezo bakwiriye kunyuramo, umucyo wawe ijambo ryawe ribamurikire kugira ngo bave muri uko kurindagira, uko kuzimira. Kandi abantu basobanukirwe no gukora kwa Satani akorera mu mitwe myinshi, baba abakorera Satani mu buryo bugaragara, bakorera Satani mu ibanga ndetse no mu madini, kugira ngo turusheho kwegera Yesu atubere inzira, ukuri n'ubugingo. Ntabwo tugusezeyeho, ahubwo turakwikomejeho kugira ngo ukomeze kubana natwe, kandi turagusanga uzongera uduhe umwanya wo kugira ngo nzongera guhurira hano hantu kugira ngo dukomeze kunezezwa no kuvuga ibyawe. Tubyatse Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Amen. Nshuti mwari mukurikiye iki kiganiro, tubashimiye kuko mwafashe umwanya wanyu mu kumva ubutumwa bwiza, kandi ndibwira ko buri wese hari icyo yumvise. Hanyuma ikiganiro nakagaruka, turagusaba rero gusharinga ku nshuti zawe, abavandimwe, kandi ukanabakumbuza iki kiganiro kuko murumva tuzakomeza gutaha ku zindi ngingo. Amahoro y'Imana akomeza kubana namwe mwese. Shalom, shalom, shalom. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imiri